filimi humura sibyo noneho reka nze nyiguye bayise The Big Hit iyi filimi isohotse muri uyu mwaka iki cyumweru undi uzakubwira ibindi sibyo azagenda nawe yisobanure noneho kugira ngo amvuguruze nkawe ubundi koko iyake bimeze bite je filimi irengeje icyumweru ntago nayikora The Big Hit na DAD dutangiye ari kuwa kane ufite impano mwana you need it Sammy the bull? ni Sammy Did you clean him? wamwogeje se mwana mutware gutyo sasa bo dutangiranye umwazaniye undi murambo muri ambaraje ngo mwana ngo ufite impano nkuzaniye amuzaniye umurambo dawe ujye ndebera amuzaniye umurambo wamuzaniye ngo ni Sammy bimeze bite sini ntangiriro yamuhaye umurambo w'umuntu yisha umufuka undi arawutwara ngo wamuhaye yitwa Sammy ngo nagenda ubike Mark Wahlberg nure musore dutangiranye muzi muri season bite nako ni film irangira yitwa Shooter dore nuwo Diamond Phillips ndamukwereka nawe ni icyamamare Vince kwezanye mu mashashi kweri yapfumutse ni umurambo bazanye The Big Hit bimeze bite bazanye umurambo yarawuzanye Christina Applegate umurambo awushyira hano muri lavabo awushyiramo hano hari abogera muri bathtub ashyiramo umurambo nta magufwa y'umuntu bacagaguye bano basore nimba ari abicanyi nimba ari biki binyabisha umuntu umurambo awushyiramo hano yasya na yamenete buri kumba hari gushyira umurambo hari uwinjiye Antonio Sabato Jr ndamukwereka mwibuke muri The Base si murayibuka ko muri abana b'iyi minsi ara abakera barayizi The Base igice cya kabiri akurino mukabatari hari umuntu uri kwinjira umukobwa nimba atari umugore kimwe muri ibi cyo mbona ni karashika uyu nguyu ari ku murambo winjiye Hey baby. Biti baby. Hey. Biti. Can I ask you an important question? Mubaze ikibazo cy'ingenzi. Sure. Yego. Where directly the fuck have you been all week? Cyumweru cyose wari uri. Been working. Narindi gukora. Looks like your ass is still working. Akabuno kawe karacyakora. Favor for Vince because he got that thing this weekend. Look, Melvin, I know you're doing this shit for free. May I remind you that you have a mortgage to pay and my car note? Did you see all these notices? Ndagira ngo amagambo sasa umugabo aramubwira ati ntabwo ubona ko narindi gukora sasa uyu mugabo ari kwereka umugore w'umurambo sheri ntabwo ubona ko nari maze icyumweru ndi gukora yereka umugore w'umurambo sinzi niba mutayibonye ngo urabona Vince ngo yanzaniye umurambo ni gute akuzana umurambo hano hari ibintu byinshi ugomba kwishyura No, sir, you're gonna take care of your responsibilities instead of constantly doing favors for your lame ass. kugira ngo ujye ukomeza ufashe inshuti zawe ni gute uzamenya inshingano zawe ufite mu rugo ukazishyura $25,000. ibihumbi 20 by'amadolari Baby? How did that happen? That's Ni menshi. considering the mortgage. umva uzi ko harimo n'ideni ry'inzu amafaranga bagomba kwishyura kumwe banki baragwaye ideni The note on my jag. nanjye urabizara amafaranga uba ugomba kumpa nyine yo kwiyitaho All the other expenses. nta karashika nzayaptu sheri ugomba kuzana 25 by'amadolari umukobwa abonye umurambo kandagira muri ya magufa sike mu murambo Kinda cute. Who is that? uyu ninde wapfuye Oh, that's Sammy the knife. That's when the ni casino. Sam the Knife niwe wapfuye That shit turns me off. bino bintu bituma biranzimisha bino bintu bintaninze off I'm gonna leave. nimba yarari kwaka sinzi yahise acongo biramuzimije Your fiance. Alright. wana wa murambo nkuye mu kazi utumye umuntu bidatinze sore yaje kuriro garuka mu myitozo amaze guhisha umurambo arabangutse cyane Mark Wahlberg zakura atangira kuzicanga ibyo acanga yiswe Mary Katurore yagarutse yitwa Mary sore ari mu myitozo ni mu gitondo cyo tubonye cyereka umukunzi w'umurambo umukunzi we ntagire ikibazo nahungabane unubona ko narindi gukora unubona ko turi mu kazi nyagasani sore yaje kuri no atangira kwitoza myitozo gitondo arabanza n'ibyo akora arabiza arabangutse urabona nimba akazi akora harimo kuba yazana umurambo akabwira umukobwa ngo yari yagiye mu kazi ugomba kuba waritoje ufite umwitozo kuko John Woo yamenyemo amafaranga we na Terence Changa na John Eckert Wesley Snipes ari muri ba producer muramuzi Wesley Snipes murabibonye ko ari muri ba producer bene namuze niwe kanditse arangiza umwitozo hano
Hey, yo, you trying to clown me? I'm serious, dog. I've seen the light. Check out the six-pack. Hey man, izo ni six pack man wone Antonio Sabato. Umusore. 6 days a week. Hey man, jemba maze iminsi myinshi ndi muri tize man nkuri baba. Whole life. Ni ibigoryi bitatu. Menyera abakorana n'uyu musore. Bari hakuno bari koga ariko nibadutera umwako. I never needed to. I've been fucking since I was 10. Man, maze iyo minsi yose tubona n'umugore wawe umva ntago ari ngombwa mbona n'umugore wanjye. Kuko ngiye natangiye gukora akazi mfite imyaka 10 ntago ari ngombwa mbona n'umugore wanjye uyu munsi. Norwera urari hano. Namye nkora akazi guhera ku myaka 10. Narumiwe gusa akazi kose. Discover ring in his rag. Is that true? No doubt. It's low maintenance, ass. Bano bari hakuno ni bane. Bidatinze abasore bamaze koga ibyo boga barambara bavayo. Tugaruke yakurino. Anybody. Baje hakuno menyera abafundiwe nimba atari abayedi. Bari hakurino baragenda baganira. Take my man to clean. Oh, especially Shannon. Man, nje noneho nahise muzana mu rugo iwanjye mwana bari kugenda baganira. Ni insore ni bane. Abasore bane bakora akazi kamwe. Baje hakuno menyera abafundi bazakurino bamwe bakora maintenance ibintu byapfuye byangiritse. Bazakurino izi ntangiriro zako. Damn Caribbean, Mediterranean. Man, abo Caribbean, Mediterranean. Kumva mwana. Great, wow. Bacho. Hey, yo, Vince, you know, you really need to get on that weekend job when we crunching gum, you know? We can use... Umva mwana Vince, urabizi ko nawe weekend uba ugomba kuruhuka man, weekend bagomba kuruhuka buri mwaka bari kumwe na sheriwe. All right, gentlemen. Basore, synchronize. Mushyire isazanyu ku gihe. Nimba bagiye mu kasazi bazigomba kuba ziri ku gihe, iminota bemeranije kugira ngo ataza kugira uyirenza. Baza kuno bakura yimbunda. Niba abasore dutangiranye. Nyagase none bafite ifoto y'umugabo. Menyerewe bagiye kurangiza. Baza nk'abafundi cyangwa abayede ariko bafite izindi nshingano. Kure yimbunda. Yeah. Katururi. Bimeze biti. Ni bane. Baje hakuno bari kwisa. Zamukano. You know the drill, baby. To respond. Man, fata chance mwana agenda uzimya umuriro. Amuha chance n'abasore bane ni nabarara. Uriya caho. Uzakurira mubona ariko. Nyibuke muri Jason ziririko. Ejo nzayibaha nayo ariko imaze iminsi. Ndayifite hano. Ejo ndumva nshaka kuyibaha. Ari kumwe na Jada Pinkett. Madamu Will Smith ejo ndayibaha n'uyu mwirabura. Amazina y'ubwo mba nanze kuyababwira mbishaka ariko mba muzi. Zano. Nyine mbanyazo wese mwishyuye mwayishyuye. Erigana n'isoni hari wari ukopfoye inyuma ngo yatubagire. Wishyura ndi. Tugaruke hano. Kandi ubwo ni Savimba ubivuze nawe. Hakunino. As agreed. Nkuko twabivuganye. One's under 20. Midwestern. No tattoo. Nta tatuwaje afite abana bari mu myaka ya za 20 boss nkuko abadutumye turabakuzaniye. Boss bamuzaniye utwuki. Hakurino. Wo batatse no umuherwa afite abasirikare bamurinze. A1. Bana baje ni bane. Yaciye hirya ngagiye gukupa amashanyarazi. Bano baza ku muryango. Dukora umuti. Kaskos. Hey! Nuko dutangiye ngenda nakubwiye ngo uzanira filime zisi. Katurore. Oya kure yakupa amashanyarazi. Kugira biranga. Gatanu. 4. Gatatu. Kabiri bari kubara ngo bari amashanyarazi navo. Amashanyarazi yanga kuva mugenzi wabo byamucanze ukuna kupa amashanyarazi. Ikigoryi ko kidakupa amashanyarazi kumbe cyazanye pense ntoya. Cyazanye pense ntoya nyagasani. Wapi? Twongere tubari sazawe ziri kugiye kimwe. 5 4 kirabara amashanyarazi avombere yuko bagira kuri rimwe. Boss aritegura. Boss yabimuye akanya ko kwitegura bimeze bite Katururi. Twagiye. Uyu baramushora banza y'indani. Sasu fire. Bano wa mbere. Cabo gofirindi. Katururi. Nuko tugatangiye. Hey. Sorry. Katururi. Nabazishiraho. Sasa arasibye atabona. Sasu. Hey! Bararasana kandi barasa bagenzi babo. Sora kingurano. Bitutubamena amaso. Hey! Tubamena amaso. Kurira umuriro barwinshi. Ntago ubukireba. Wambaye night vision bagashyiraho amatara. Amaso yawe arameneka ntago wabasha kureba. We yinjira yambaye filme. Wambaye night vision yabamenya amaso. Bakuzana umucyo mwinshi. Wambaye night vision bakazana bagacana ibintu bizana umucyo mwinshi umwana. Arabikaraga. Hey! Nuko tugatangiye.
Mark Wahlberg amazina nyakuri gobetse mu mazi simba hano It's getting thick in here, fellas. I need backup. mani nyene backup nyene ufasha bwanyu mwinjira mwabaginga birashisha hirya turi kugufasha turi kurasa kumbe ibigoryi bya mushese byisigariye inyuma kumwe mu kazi bagenzi bawe bakuvunisha twinyweremo mana arabayifashurira turamuzi ahubwo tumwe mu rugero ibigoryi biramwize ntago rwango biramwanze birifuza kwapfuya ahubwo ni kwa kundi nyine usanga umuntu avunisha undi nabikore wenyine wanandashe ndabizi kari bubifasha ubanza twinyweremo musaza tumwe nkongereremo se nkongeremo kakanyanga biri kwinywera yabihamagara bikarasa ku ruhande wumvishe ko natwe turi mu kazi kumba akazi karimo wenyine byamuvunishije nanjye riga baramvunisha simujya mubibona turore kure hakurino nagamindani nagamindani bose baramucikisha abakubita za tiya gazi kubita ibyotsi byotsi birakurya n'ubu ureba urasa uraho gusa wasamye sarakura hirido arabareba neza abarasa mugenda ba mbere garuka kuri indi rido barebe neza mu myotsi nawe ari kubabona abona undi aramumena cyakora arabizi n'abicanyi b'abanyamwuga uvuyemo hano sasu bamushyizemo vayo n'uwari witsimbye hano sasu kumbe ninde ni ka DJ Fabu Fabrice w'imahoko mushubatayi baramurashe sora vayo yitonze It's okay? bakobwa bameze neza I'm really sorry about the mess. mumbabarire cyane kubibaye nuruhese shava ko nuvuga mumbabarire cyane kubibaye hano barinjira ewana turase aduyi biza birasa imirambo nibigoryi turase aduyi abandi bari byamuvunishije niwe bamaze abantu mani twishe haduyi nibigoryi umwe amazina y'nyakuri ni Sabato Gicana ibi baby umeze mutese ibyuki Make you part of my complete breakfast. Yo, baby. bazanye nkabashyiraho icyo kurya mwakuza breakfast ya nyamugitondo Fellas, we gotta go. Quit wasting your time. mwabagenga mu rwangiza igihe dukora akazi Find Mel before he gets my bonus. Damn lesbian. mwabire lesbienne mwe arabatuka damn lesbian acaho Cisco, where the fuck you at? I need back. mwabagenga mwe murere kuko mutaza kuntabara mani turi mu kazi kose biri kumubeshya bari gukora akazi azi ko bagenzi be nabo bari kurasa kumbe ibigoryi byamutereranye ntatururi sora maze ziri ku mugozi hano vayo zamuka faya amarukana none kuri rasoro irindi arabafite kuri umugozi barika gutyo sasu gasani irindi pusha faya turore barika kuna ibazaniye ariko moncheri zoneri bosi we bosi ngiye bino bintu bivuye pagasi n'ubundi baramurasa yari yanze kurinda bosi ngaragiye ndapfuye bosi ndapfuye ashaje yanduranya yarari mu Twanda 18 kuzamuka arasa n'ibyo atabona kirazira ibi ni ikosa ry'abasivile nta musirikare urasa ibintu atari kubona ari kurasa ibyo atabona sansere zamuka si ibyo atabona ibintu ni amakosa n'uburara bubi wararasa ibintu utabona reka ninjire muri esanseri bose njira muri lift kugira biranga fire baramumena sasu wa musore yagarutse nka Mary bana abandi baje bana hari abandi baje basaza mu nabare abandi baje sora sigisasu hakurino sasu kimeze nk'amazi kwa amazi ashira muri kamasegonda amanuka sora afata umugozi yanacishene sinzi acho kumanuka umugozi uramuzamura kandi isasu ugiye guturika katurore faya mu nyubako aturika manuka nabi umugozi uracika
Yeah, yamanutse agana muri pisine. Manuka mu mazi aricyo. Yeah. Good work. Good work. Gakoze akazi keza, amafaranga yayo. Mayor. It looks like me here like you owe me $25,000 in cash advances. Your commission should take care of that. But the good news is, here's your... Amafaranga arundi miliyoni 20 ariko fata bonus, bamuye bonus yuko ari wishe boss. Oh, Mva. got the bonus? What? My bonus kucyara muyihaye kubera iki? Yo, Vince. Vince. The guy was still alive, huh? Twasanze boss akiri muzima ninjye wamurashe birabeshya niki gishaka kumurya. Twaje dusanga sasa warashe boss wanyawe bari kumuha bonus cyangwa se nk'agahimbaza musiki. Umva ngiye namwiyiciye ndabizi. Now whatever you say. You know, I'm wrong and you're right. I'm just lying. Ari wenda reka tuvuge ngende kwesha uravuga uko. None se niki cyatuma mbeshya nasanze boss akiri muzima ndamurasa. My bonus. Bonus ninjye buyiha. If you say that you're the one who clipped him, who am I to say you didn't? Ariko nubundi ntacyo navuga. None se ubundi nimba uvuze ngo wamwishe nge ndinde wo kuvuga ko utamwishe. Aryo ni itika bashyizemo. Nkuko mbikubwiye nyine ntacyo numa mindiyo. Nimba uvuze ngo wamwishe ubundi se nge ndinde wo kuvuga ko utamwishera. Gutyo nyine ariko nyine ubwo yitwara ariko yari yanjye. Yabonye yaba yibyara yimuha. Cyaje kuyiserebure abantu muginga yisa yimpa bonus. Man, Mel. Mel. I think I don't appreciate that shit, baby. I tell you what. Ubwire mwana. Just to show you how much love I Mwana got. kagwere ukuntu gukunda. You know, if anything were to Just ukenera. happen to me, you could take my boat. Cyangwa se nyenga gira icyomba urabona bwa bwato bwanjye waba usigarana ndamutse mpfuye mwana ngenda gukunda mwana. Uri kumubeshya ruramuryaryana urushuti rw'abakora ariko rukunda amafaranga cyane. Bura rukuntu kubona n'abantu cyamuri inshuti ariko harimo agakunda amafaranga kababeshya mukabibona mugakeyora mukayaga. Yo, Mel. Wa muntu uba wahemuka nyine kubera inoti. Azi ko atapfa. Cisco, man, that's just like moonlight, man. You know, Paris will kill us for that shit. No, you too honest for your own good, baby. Man, uri inyangamugayo cyane ariko niyo bifitiye akamaro cyane. Sura ni hakurino. Bamaze gukora akazi kose bashinzwe yafashe imodoka ritahira. Ni Mavi ariko none bari bakamwita ngo ni Mary. Katururi. Mary. Yaje hakurino. And what's a few broken house together? Wibeshye inzu agatafari we ni ya midugudu yose ubona inzu zisa. Yari ibeshye inzu kubera naba ari mu rugo abavuye muri stress zo kwica abantu. Hari ukuntu ibeshye igipangu. Kumbi we ni hano. Ya midugudu ibisa. Yaje hakurino umusore. Nuko dutangiye no umwicanyi. Abari mu gakwata bamanuka bavuga ati mbega umwana mwiza ura mwana burakora hehe. Kumba umwana no umwicanyi. Ariko abagomba kujijisha. Atuye no mu midugudu y'ibikomerezwa. Akuri nikora kabatike. Kuva ukazi nyina kaza kamanika ibikoresho. Buri gikoresho kagishyira umwanya wacu nka kuri y'umufunda avuye ukazi amenya yashize inyundo umwiko neza kamanika yitonze. Nawe ukuza ukamenya ushyira amadosiye yawe. Nawe nyine yavuye mu kazi amanika pistol yari icyuma jambi ya byose. Hello? Melvin Smiley, please. Marvin Smiley. Ari June. Mr. Smiley, Big Top Video. We're going to inform Umva ningiye guhamagaye muri Sunlight ndari June. lives out for over 2 weeks now. Wa mugenga wanzaniye CD waniye ntuyigarure. You kill! Aranamukupa umuginga araza gakodesha sasa nibyane ya gahunda ya videoteke hamwe ugenda ugakodesha nyine filmu kajya kuyireba kazayigarura ni naho turayifite muri Rock Entertainment sasa kari John bagatwariye DVD nibazigarura. Have you seen my King Kong lives tape? Wabonye cassette ya King Kong ko baye nyine bayishaka umusheri we. Now, do you think my ass is still part? Ese akabuno kanje uraceka karacyameze neza. Go ahead, just Mva koraho umbwira. please. Mbwira nimba agatafari kanje gakimeze neza. Sister Rocky. Sigiye numva gakomeye nk'amabuye y'igorigota nyumvira neza nimba nta kibazo. Like a teenager. Kameze nk'ako umuteenager rwose ntago ucyeciye humura. Yego komana nondi mu kazi uri mu kazi kombi. Push it down. Invite Mom and Dad down for the holiday weekend. Tugiye guhamagara mama na papa baze hakuno badusura. Be here tomorrow. I figured that we'd have dinner together. Bazasisho. Anyway, I think that this is going to be a great opportunity for Aya namahirwe akomeye cyane yo kuba nakwereka ababyeyi banjye mukabonana. that this is going to be the right time to tell them that we're engaged. Ndetse nacyo gihe cyo kubabwira ko nyine twambikanye impeta. Just been waiting for the right time to tell them. Ntabwo rero urabwiye ko twambikanye impeta nari ntegereje igihe cyane cyo ngo babwire ko twambikanye impeta nyine naye mwambitse fiancé. Ababyeyi umukobwa ngeje bazaza. No, I wasn't Jewish. Ababyeyi bawe se bari bundakarire ko ndi umuyahudi uyu mukobwa uyu musore ni umuyahudi. Sasa abayahudi buri igihugu cyose babayemo ku isi bababanga.
ariko nubikurikirana neza hari igihe usanga n'amakosa ari ayabo nubwo bavuga ngo turi ubwoko bw'Imana ngo baratwanga baginga ahubwo nuko mwe mutarabana nabo babanye nabo murabazi biyemera kubibanya gupfa zasanga hano hose babaye barironda bari hamwe ntago babiteza abandi bana iki usanga ibihugu byinshi bagiye babamo hose usanga abantu babanga sasa umusore bafite ubwo buriya si wanyu ni bari bunyange ngo dumuyahudi abayahudi hirya no hino barabanga muri bihugu by'iburayi hehe barabanga tu societe nyinshi bazibayemo barabanga yego food, Melvin. Anyway. Narambo ntaga bakunda kubwije kuri. Nukuri. My savings account and I lent it to Dad. Ari hakuno ndashaye. Money as you make and with my salary that will be fine until they get back on this. Sasa ingo yambwiye hari amafaranga nafashe kuri konti yacu 500 mbiguriza papa wanje nibamira neza bazayadusubiza sasa umusore disi baramufatirana. Wibuke hari umukobwa twatangiye wundi bari kumwe w'umwirabura nawe mwaka amafaranga. Kumbe dore wa mukobwa bari kumwe. Umwe mwaka 25 dore nguyu. Yibizanye mu bapfubuzi. Uriya musore Mary bigaragara ko abakobwa mutuburira dore wa mbere bari kumwe yamwatse amafaranga ni Joy ahita yazana hakurino natafata amafaranga nayatse sheri wanje dore umusore hano nawe ari kumwe nundi bambikanye imiture nundi wo ku ruhande Honey sheri are you away sheri meze neza nakanga kwibuke ngo kuri konti yawe 500 I'm really starting to dislike you Mervin nje nanjye no kukwanga aramwanga arakanguka kumbe yarotaga bigaragara ko umusore afite ubwoba ko uyu mukobwa yazamwanga hararyama kanabirota kibazo ki ko bwari ibintu bararabisize mu maso bimeze nka meki kororo kugira ngo bareke ko bwakibihira byashize mu maso buruzi ibintu yabanyuramo indimu bakazishyira ku maso bakararabisize ibintu bimeze nka meki kororo ku maso bari bibyibura ko isura yabimeze neza baragowe Yo, Cisco, what's up, man? Cisco beze bite Hey, that thing you got going on for tomorrow? Yeah, babe. Ejo arakazi gari sego. Kazavugura kumva naye tugaruka kuwa gatanu turi Friday. Arakazi gahari. Baramamagaye ngo arakazi kose. Iyo mbwenga akazi kose naye wabibonye na akazi kombi nyine. Come on, yo, I ain't like that no more, kid. Yo, you know I got some... Ntuzongere kunyita umwana, man, njye ntabwo nyira akana. Sasa ari aruri hakurino ni DJ Kiki. DJ Kiki yari hano, wo muri Beta Studio. Man, I don't know about no kidnapping shit. We need larger piece. Word up. All right, here's the deal. Hano kurukazi kameze. Japanese industrialist named Jiro Nishi. Nishi Electric. Ati hari umuyapani w'umukire witwa Joy Nushi. Ati umukire bita Nushi Nushuriya Nushi ukora ibintu by'amaje nyine afite company z'ibintu by'amashanyarazi za Atari. Nushi no tugiye kureba yego n'umukire. Hey baby, richest motherfucker on the Eastern Seaboard. How you know he's gonna pay? Umukire Nushi n'umukire cyane. Hey yo Mel, you know he's starting to sound just like a bitch. How you know he gonna pay? How you know he gonna pay? Come on, I got this shit covered. Manu kavuga ngo bitch mwana ngo turabikora gute. He got millions in cash just laying around in fucking crib. This motherfucker loaded. Kintu tugiye gukora tugiye gushimuta umukobwa wa mukire niturangiza tumubwiraza n'amafaranga sibyo umukire agira amafaranga menshi. Bagiye gushimuta umwana w'umukire noneho ngo witwa Nushi. Tugaruke hano. Ibirara byacu dusize bije kureba umukire witwa Nushi w'umuyapani ngo ufite amafaranga menshi cyane. Wa mukire nyine ushimuta umwana ukabwira ati zana amafaranga kayita yazana yirukanga cyane niwe baje kureba. Muzehe Nushi reka tugutangarize ko amafaranga yose wari ufite yagushiranye. Sasa abasore umuntu baje gushimutira umukobwa ngo abaha amafaranga yose ngo yamushiranye ubu yabaye broke na natana afite hakuno bari kumuteza n'ingaro mu nzu ye. Hero, you knew the market was bearish. That was a risky move making that move. Ati muzehe wari uzi ko ibintu bitameze neza ko ritameze neza urangije ufata amafaranga yashora muri iriya filime none dore bitumye ukena. Zira filime zonze ziba zenze mu nceri ugasanga umuntu n'umukire wahubuka gatonya filime mukinishira gukenesha gusanga yashoye muri filime nka miliyoni 200 ryingahe n'amafaranga menshi. For my life, I wanted to make a movie, a big... Abuzima bwanjye bwose nifuzaga kuzakinisha filime none dore iramwombeje. Sasa umusaza birabirara bije gushimutira umukobwa ngo abiye amafaranga. Umusaza yakennye na natana afite ngo filime rero ashoyemo amafaranga yamuhombeye none n'inzu ye bagiye kuyigurisha. I understand, Gerald. Cold Spray was a big movie. It was a huge movie. Actually, it was the biggest movie ever made. I guess maybe you shouldn't have directed and starred in it. Sasa ndagira ngo wumve ikibazo kiri kuri iyi filime uyu musaza yakinishije ni nka cya kibazo cy'abakinnyi bina ba filime njya mbona. Ati muze neza nkuko mbigumye nta kintu njya mpindura ku ijambo burya muri filime bavuze tu. Ati muze iriya filime wari ugiye gukinisha ni filime nziza pe ifite n'inkuru nziza ariko ikosa wakoze ni rimwe ni gute wa directinga filime ukanayikinamo gute directinga filime uri bunayikinemo urumva iyo filime itari buguhombere nkuko mbikubwiye. Sasa reka nsubize inyuma babyumve batazagira ngo wenda ngo mboze ibintu ko bitari gute ukina filime ukanayidirectinga iyo filime urumva ubundi yagurisha iti
ne yakuri no umukire yashoye amafaranga muri filime arahomba uretse umva ukuntu ari kumugira inama Jose yakennye burundu. That was a risky move making that movie. Ni nk'aba bantu nyine bakora filime nk'izo ngizo bazikinnye bazi directinze bagize gute bahomba bakavuga ngo buriya ni Rocky ni za filime za Rocky zitumye duhomba za filime nzakomeza ngakora nyine mpaka Actually, it was the biggest movie ever made. Yari movie nziza igiye gukorwa pe. Shouldn't have directed and starred in it. Ntabwo wagomba kuyidirectinga ngo unayikinemo nk'uko nyine mbikubwiye murabyumvisha. The gold leaf posters for everybody. Dore na poster wakoze iyo filime yawe dore ngiriya muzehe ari kwireba niwe wari kuri poster iyo filime yitwa Jiro Nishi ni muzehe ibintu byo byose bari kubyimura n'intebe zo mu nzu bagiye kubigurisha filime yamuhombeye muzehe n'intebe turayitwara ntago tuyisiga sasa bya bigoryi byacu umuntu bije gute muzehe fata udufaranga twitiki stretch limo man amafaranga yo kwishyura imuzindi no dore bigoryi biri hakurino uwo bigiye kujya gushimutira umwana w'umukobwa yakennye mbega niwe kubuza umuntu ngo yari umukire ejo mu gitondo buri muntu wari ufite amafaranga ashobora kubyuka nta n'atanu asigaranye niko isi imeze birebye bavuga ngo nta mafaranga make atagwira nta n'amafaranga menshi adashira niko yabimeze You need it for that sellout bitch again, don't you? umva ziriya bitch zawe jya uzikontura mani zikakumenyera sasa uyu musore afite ikibazo cy'uko ziriya bitch zimutegeka afite abakobwa birakundana nabo umwe aramutende kundi bambikanye fiancé ariko baramutegeka bamwaka amafaranga bikoreramo nta mafaranga bafite abaguza bagenzi be mbega bamugeze nka nshuti Joseph nawe hameze nimba baramuhaye isombe yitwa igicucu ubwo n'ubwoko bw'inzaratsi bagwa mu isombe nimba nyine amafaranga afite karashika nizo ziza zikadutwara both them bitches. If they really do that much shit, I say them both their asses. What the hell is that limo? I can't. Man, iriya limuzini zanye karakana ubundi iri hehe? What you mean you can't? I can't, Cisco. I just can't, okay? How the fuck come you can't dump these two whack ass, money grubbing, no respect giving? Gutu dukobwa tutakuba tuzi two gutwara amafaranga utabasha kudukaruma ngo dushyire ku murongo. Bagenzi babo bamuserereza bamubwira uko nyine nka kumwe nanjye mbabwire uwo muntu nari mbabwiye. Uburaho yasamye. The idea of those two women not liking me is more than I can stand. I can't stand the idea of anybody not liking me, okay? Umva ngiye none reka mubwize ukuri ngiye kumva ko abantu banyanze ni ikintu ntajya mbasha kwihanganira sasa uyu musore afite ikibazo impamvu ituma bari abakobwa barika bakamurira amafaranga bakaza bakayatwara bakagira gute ngo ntago yakwihanganira kubona yumva ko abantu bamwanze tunga ibyo bintu biramubabaza sasa iyo utabasha kwakira ikintu ko abantu bakwanga ibyo bintu bituma ukora nabi ukora amafuti ubuhoro ukurongo ugira ubashimishe gusa sasa ibyo bintu bishobora kuguhombya wumva ngo urashaka gushimisha abantu reka niba musanga filime nk'iyi nyirimo ndi kwisekera kuko mba nzi ko amafaranga yanyu nyakenyereyeho mba nzi ko namwe mutankunze reka ndabazi What? munkunze se telefone yanjye nimwakabaye muri kohereza akantu So people you murdered in the past 5 years. Mwumva abantu utekereze ku bantu maze imyaka 5 warishe Highly. Ese urakeka ko baragukunda cyangwa bo mu miryango yabo baragukunda rero ugomba kwakira ko nta muntu ahubwo ugukunda ko tukomeza wimvisha ngo ugomba gushimisha abantu ngo abantu bagukunde hari imodoka yaje akurino Hello Sheri dore limuzine ngira bacaho kandi dore ngiyo uyu niwe wari kuyihagarika none dore limuzine iri kuza ari kuri telefone ari kuvugana na Sheri kuki amafaranga wari kunyohereza utayohereje n'abakobwa bara mu mwaka amafaranga sasa limuzine yari banyuzeho igiye gufata umwana w'umunyeshuri ku ishuri umwe wari bushimute yasubiye inyuma ufite imodoka yanyu ifite ikibazo ra sasu nta mikino iyi ni limuzine igiye gufata umwana ku ishuri iyi limuzine bagomba kuyigendamo akajya gufata uwo mwana akaba ari bamushimuta ngo barangiye ikiraka n'uyu murara doni niga ni ka DJ Kiki niko kabarangiye ikiraka bashyira muri limuzine inyuma sawa hari ikindi kintu ushaka ndaza guhamagara nyuma ari kubeshya bagenzi be kugira ngo wumve ko batari bari kumutuka sasa iyi nguyu reba ifoto This is the girl? uyu niwe mukobwa No, it's your man. oya ni mama wawe wamuginga ntukambaze ubusa abakobwa bagiye gushimuta ka wa muyapani sasa umukobwa bagiye gushimuta ngo bake papa w'amafaranga papa yakinishije filime arahomba filime ye yarahiye yarayidirectinze yaranayikina ibintu byose Are you gonna go? Yeah. All right, I'll meet you there. I'll see you tonight, all right? bye bye kumba gikobwa baje gushimuta dore umunyeshuri bigana bite kagahungu ku ishuri baba babeshyanya Deserved and hard-won reputation. yaje akurino Come on, stop. uretse ariko rikiro uje naga ari umushoferi n'umwicanyi ni rushimusa Stop. ese winkoraho muraho mabuja Who are you? urinde He actually. no stress usanze urwara ari hehe ntawe uhari Is this yours? ibi ni ibyawe yego ni ibyanjye umusore afite disipurine mbega nk'umuntu uje gushimuta ni ibyanyu mubyeyi ni ibyanyu yambaye barafinda style
Mabusha mwinjire. Cyane stress ziko cyari gisanzwe kinwara kitafunguraga umuryango ye kirasamye. Yazaga shiramo hano igikapu. Shiramo hano shashiramo niki. You could get a ride from somebody else. Say ibyo ngibyo bihuri bugutwara. About me. Drive the car. That's what you paid to do. And twara imodoka nicyo bakwishyura gutwara n'igikapu cyanyu kibike. Jugunya hasi. Careful with that case. Mari tondera igikapu cyanyu. It's a fragile crystal. Harimo amabuye y'agaciro ashobora kumeneka. You can be back driving cab. Nuyamena cyangwa uzasubire gutwara taxi voiture wa muginga we. Yes, shiramo hano igikapu. Wari kumenyera no umunyeshuri ntazi ko ari umwicanyi. Abanyeshuri hakunino. Abanyeshuri b'iminsi dutunze nawe ndebere ngende umubyeyi buriya ndumurezi iyo mbona ibintu abana b'iminsi bakora nicyo kintu kimbabaza. Yes sir. Wafunga ikirahure yego nyakubahwa. Sorry about that. Yes sir umusore n'umwicanyi ariko ari kubwira abana nk'aba ngo yabicuye nta mikino. Nyagasani isi irashaje abana biga muri segonderi. Uretse ariko biretse nawe. Wabaye utari Kerike mabano wamvuyeho mabane Erike mfatiranye umunana mabano we mabane Erike kwiyamye mani mazi igihe kwiyamye Erike mabane mfatiranye umuntu oya parika imodoka hano cyamabano kiri mu biki hano inyuma nta mikino sasu ku mutwe wa mabano umusore nta mikino afite n'umwicanyi. Yesu Kristo sibiki. Biki. Right, he's gonna take his hand off your mouth. Koga baramushimuse muzanana. Gilligan here is gonna shoot you. Yeah, I'll play your rap. Ujara kurasa nuza n'imikino ni DJ Kiki. I fucking Mani ngende kurasa mani Kiki kumbe ni idage nta nubwo azikurasa subira inyuma wa muginga. Muko. I'm really sorry about your boyfriend back there. Wihangane bya boyfriend wawe narashari inyuma. Mani byo ntacyo bivuze mwana. Nasi musore disi afite discipline afite n'ukuntu. Nothing right? That's right. So what's up with you guys? You supposed to be the Spice Boys or something? No, ese mufite ikibazo mwakagombye kuba muri nka Spice Boys. Mbega ni itsinda ry'abaririmbyi habaga naho habaho Spice Girls. Sasa niho babwira ati namwe mwagombye kuba muri nka Spice Boys. Professor, put the cuffs on him. Kobwa Skipper, Professor, take care of that mess in the back seat. Oh, so you must be the millionaire. Pretty soon. Wagombye kuri miliyoneri vuba bidatinze n'ubundi ndabandi miliyoneri. Baza gukora murambo wa cyacana. Mukosoma ibyanditse hano. Soma. Father. Papa, soma wa kiguryo buritse kiki. Father, I abduct. I am fine. Papa. It says abduct. Sasa ndagera kurikira filime. Ibigoryi umuntu wanditse rino tangazo menya tariyize kibura mwaka. Papa, nabaho kugira ngo yandike ngo nashimuswe. Papa gushimuta. Ibaza ariko papa gushimuta aho kugira ngo yandike ati papa nashimuswe handitse gushimuta. Abducted. Wese bakosoma ko washimuswe. I've been abducted. Papa nashimuswe natwawe. Right now, but I may not be for boring. If you do not pay the son of $1 million. Papa nutishyura miliyoni imwe y'amadururu. Duruzi. Duruzi ubundi ibyo ntago bibaho. Papa nutishyura miliyoni imwe y'amaduruzi. Luring the son of $1 million. What That's what it says. Niko handitse. And the sum of $1 million. You know. Handitse dollars nagari duruzi. Read this. That's what I'm doing. Gende kuvuga ibyanditse wamwe ngo nsome ibyanditse. None bigerageza ushyire mu nyurabwenge uvuge n'ibyo tutanditse. So it's really fragile. Mana yari mu ngo bintu byoroshye reka tubirinde. Umusore afite discipline. Fata umurambo wundi wa cyacana barashe cyamabano banagamo hano. For long, if you do not pay the sum of $1 million, you will never see me alive again. These men mean businesses. Ati papa uramutse rwose utatanze amafaranga ngo bano bagabo bandekure miliyoni imwe y'amadolari. Sasa umukobwa atangiye gushyira mu nyurabwenge ze. Bano bagabo menye ko barakaye kandi bakomeje bari muri businesses. Ijambo ritabaho. Bari muri businesses ibaza ariko icyo cyongereza. Who wrote this? Ase ibi bintu ni byanditse. Ngo bano bagabo bo bari mu kazi kose bari muri businesses. Niyo barimo. Iryo jambo ubundi ntago ribaho. Crunch! What? Kigwaryo kikidijo kikiniwe wabyanditse. Nta wundi waba wabyanditse. I think he's pissed about the note. Man menye bakuraka rero wabyanditse. Businesses, that's what it says. You told me to... Nje wambwiye ngo nsome ibyanditse nimba nsomye businesses niko mwanditse. Business bayishyize mu bwinshi. Read the note. You never said to improv it. Oh, improv. What are you, Meryl fucking Streep? Okay, improv the note. These sexually frustrated, degenerate... Bano bajinga rero bameze nkaho bafite kushaka kumfata ku ngufu. Don't kigoryo wivuga ibyo bintu, vuga ibyo tukubwiye. Give me a fucking pen. Zana urwandiko nkandikira ibyo kavuga kano kana.
zana piki uyabyiyandikire kino cyari cyanditse cya DJ kiki ntago kizi kwandika menye cyaragarukiye nko mu wa kabiri primaire cyamukibura mwaka soma hano read soma read Dad been kidnapped, send 1 million or I'm dead. papa nashimuswe ohereza miliyoni y'amadolari cyangwa mpfi simple ntabyo kwandika ibintu byinshi perfect byiza cyane bagashyira mu modoka kagoryi nakanyeshuri papa wako numukire Well, my player, here go the scenario. So Chantel is cool. You take homegirl here, you know, and put her in storage at your place. umvura bizi wa mukobwa wundi ugitendeka witwa Chantel wibuke ko atari mu rugo uyu mukobwa twashimusa ugiye kugenda umubiki wawe sasa uyu musore disi kubera muri iyi kuru yaba barara ari we witonda ni Mary baramufatirana umukobwa bashimuse bisaba umuhanga bari umujyana mu rugo uyu mukobwa twashimuse mujyani wawe muri rwa rugo rwa mukobwa mukundana uheheto witwa Chantel uhamubike kuko Chantel ntawe uhari iriya limozine se tuyikorera iki sawa reka twe tugende tuyitware What's your name? ubwo ni limozine nyine Shut up. Look, don't fuck this up. I gotta get home and jerk off, all right? Yo, can you, ride? Yes, I can fucking drive. baza kuri limozine bayitware babaze gushimuta katorore tugaruke muri ya midugudu waje hano Hi, honey. ite hani kumbe wa mukobwa wibuke yatumiye ababyeyi be nikaga karashika Hi, Dad. How are you? bite papa So how was your train ride down? The train ride was fine. It's the cab ride over I could have lived without. baje kuri no mu rugo Turkish idiot who barely spoke one word of English. He drops us off at that schmuck next door's house. muginga watuzanye nta cyongereza ziyabanje kutujyana ahantu tutaza duparika ku miryango itari yaha nangwe inzoga uya uze ntago yemerewe kunywa inzoga Yeah. Now, I'm not criticizing you or mama sindi kukuvuga nabi wenda ariko It's just that, mama urabona maybe you should mama dress your age. cyo wambara bijyanye n'imyaka yawe I mean, look at the over there. You got him dressed like a villain. reba nka papa wanjye bayambaye nka kitebande cyo muri filime nawe jya wambara bijyanye n'imyaka yawe Dress exactly the way we feel. Come on, look at you. mwana wanjye ngiye nambara bijyanye n'ukuntu niyumva musasa hari igihe umubyeyi ashobora kwambara agatera umwana w'isoni ibaza umwana w'umukobwa nk'uyu nguyu ari kubwira mama wagiye wambara imyenda ingona nawe baba babyeyi usanga n'umuntu w'umubyeyi afite abana bakuru yambaye mini yambaye ibintu by'amafuti biraho ngo ubwo ni umusirimu cyane hari igihe umwana nawe bimutera isoni umukobwa nawe ari kubwira mama wagiye wambara imyenda ijyanye n'imyaka yawe kweri bazi ko uri umubyeyi ugatera umwana wawe isoni rero wakabwiye umwana ati mwana wagiye wambara wikwiza babyeyi nimwe narindi kubwira kuko impamvu mbi babwira nuko nanjye ndi umubyeyi nkamwe Are you okay? meze neza kaga kobwa yashimuse yakazanye hano yigo yaje ukereka ya filime ya King Kong yatiye muri Sunlight ataratirura imwe yirirwa amamagana ngatirure sasa dore nyiri nzaraje Hey, Melvin. And do you know what I found? Melvin urabizi Or should I say, do you know what I didn't find? Chantal, I wasn't able to. Melvin, Chantel. I'm really starting to dislike you. Marvin nje nangiye no kukwanga kandi amafaranga ntago nayabonye buretse amafaranga wanyemereye ari he sasa afite udukobwa turya abarezi bitewe n'ukuntu disa baciye bugufi turamufatirana ngakura mbega kwa nshuti Joseph bamushimuse bamufunze n'umunwa tugaruke yakurino bimeze bite bashimuse umuntu barashaka inoti kadije kaje kwestara ibyuma hakuno ngende istara mfite studio ya danje karestara kumbe studio na mafuti arestara. My phone is plugged into here. Now this motherfucking trace buster is gonna keep that motherfucker from trace. Urabona ino trace buster iyo tuyicometse tugahamagara abari abandi trace buster yabo iti yabituritsi yacu turitsi yabo. Za trace buster urabona umuntu muri kuvugana kuri telefone agashaka kuba ya kura nyine amenya ahantu herereye tracking amenyura hagana hehe. Ira trace buster icyo cyuma kiba kigiye gukurura iyi ngiyi itigitwika nyine itigituritsi. Fucker try to bust your trace with a trace buster? They have a trace buster yabo igomba guturitsi yacu kugira ngo badukurure. Yacu ifite imbaraga zikongera igaturitsi yabo ifite trace buster igaturitsi yo trace buster mada ntuza. Kuri kiri kuvuga cyadiye iki kikongera ijambo mada fa right chimikana motherfucker yo wabo yero no chometse ndi mada nago narenga ngerega ndiyubashye ndi VIP siko mpumura ako nino nongiye kumba umukobwa bashimuse papa w'umukobwa agiye kwiyahura yakennye atari yahura telefone irasona wa musaza bita Nishi filime yamuhombeje arashaka kwiyahura filime yarayikinnye yaranayakitinga Hello Nishi you don't know me but you may want to hear ariko urashaka kumva ibi It says businesses, not papa icyo bari kuvuga ni businesses amafuti
abumvisha record itari wiki subiza inyuma These sexually frustrated. Bano bajinga ubusambanyi barashaka kumfata ku ngufu. Buretse muzereka tukumvisha ibintu byanyabyo buretse. Asubiza inyuma record. All right, now you listen to this. Buretse wumva. Tooth polish, hemorrhoid cream. Hano buroso bw'amenyo. Mwabigorye imwe muri kunesha umwanya. Sasa bamuhamagaye batarashiraho yamajwe umukobwa yavuze nyuma. Yarajijisha. That motherfucker had another hops. Mani yimada ntuzirangubye mani niga. Uzaje kwiyahura yakinnye agiye kwiyahura. Abayapani nibo bantu bambere badatinya kwiyahura. Nicyo kintu badatinya. Tariyahura. Telefone irasona muzeni papa w'akagakobwa. Ibaze yiyahuye bashimusa umukobwa ninde wabaha amafaranga. Nubundi nubu ntayo afite yakinnye niba afasha no kwiyahura. Uzavayo. Allo? Subiza inyuma. Dad been kidnapped. Send 1 million or I'm Papa nashimuswereza miliyoni imwe y'idolari cyangwa banyice. Who is this? Uyu ninde? Worry about who this is. We have your daughter. Icyo turi cyo nago kikureba dufite umukobwa wawe. Shit. Okay. She's fine right now, but if we don't get that money, she won't be, you know what I'm saying? Umukobwa muri kano kanya ameze neza ariko nitubona amafaranga ntabwo ari buze kuba kimeze neza. I go bankrupt. Ntakeranye na natanu mfite. Fuck with us, mister, or we'll send your daughter back to a little fuck. Umva tugiye kohereza umukobwa wari uducece. Ashyiraho Blackbuster kugira ngo akurure bari abantu bamuhamagaye barahaganaye n'amasura yabaze. I understand. Now come. Ndabyumva. I'll let you know when the drop goes down and no cops, all right? Ejo saa yine nzaguhamagara z'amanywa nta bapolisi uzazana mite nkubwira ahantu uzana amafaranga. Trace his call, 'cause it won't do you no good. Baramukupa. Now that's how you do shit. Ni kuri abakora akazi. Shit. Well, kuri abakora akazi. Kazi kose tugiye kuba abakire. Call police. Ngiye guhanga usimamagare polisi. Call the police. Gute nahamagara se ubundi polisi? You was her bad, Manu urarenze man. Bad. Yo mwana kuri abakora akazi kose miliyoni turayikinyiriro. I trace you, Buster. Abajinga ndabakuriye biranga bafite Trace Buster. Iyo baza ko badafitira Trace Buster uyu musaza bamenya aho bari. Sasa tugaruke kuri uyu ni boss wa babasore. Bawundi twabonye ubahemba. Wa musore uyu ni boss wa babasore babicanye. Allo? Allo? Genki kai. Umeze utanshuti ya kera. Umeze neza. Judy no koito itororuka. Ngejo saa yine bazaguhamagara sasa ndagira ngo ukurikire filime. Babasore babicanye uko ari bane bagiye gushimuta umuntu. Boss atabatumye ngo bamushimuta. Ubundi uyu muboss sanzwe batuma kwica. None uyu mubossi umuhamagaye mu mafoto afite imbere ye. Harimo ari kumwe na wa musaza nishi bashimuta uyu mukobwa ndetse na wa mukobwa bashimusa arimo. Sasa bashobora kuba bashimusa umwana w'inshuti y'uyu mugabo. We tuza nugira ikibazo ari kuvuga ikiyapani. Konajaro. By'inyendaro. Iyo nyana y'imbwa yashimusa umwana agomba gupfa. Dore bano cyo batazi bashimusa umwana wa Nishi kandi Nishi ni inshuti ya boss wabo. Boss bahemba abinjije mu bwicanyi. Ejo tuzayikinyiro $1,000,000. Yo. Telefone. In the house. Get your ass down to my office. Zana kabuno kawe none muri office wa mujinga we. Bashimusa umwana boss atabatumye. None umwana bashimusa ni umwana w'inshuti ya boss wabo. Some emergency shit. Don't do jack till I get back. Yo, boss aramamagaye man, ntugire ikintu ukora nugira umuntu wamagara ntaraza. Do shit till I get back. Ndaje boss aramamagaye mwana. Bashimusa umuntu kumwe witerera karaka ku ruhande ukavuga ati akazi ka boss nakaritsirika hano. I'm really sorry, Melvin. Mbare Melvin. I mean, it's nice to finally meet you. Gusa ni byiza bwa nyuma na nyogora nawe. German-Irish fella. And I hope you won't take it. Umudage ku muyahudi sasa waba bakobwa na abadage uyu musore ni umuyahudi. Abadage n'abayahudi muzi beef bagirana nyine itireri beef y'intambara ziza kabiri murazizi beef nyine y'abayahudi n'abadage. Sasa uyu mukobwa na abadage niyo mpamvu bangu uyu musore ni umuyahudi murabizi. When I say, what are you both out of your mind? Ubundi ngawe wa mukobwa reka ngubaza ubundi mwagiye gukundana muri ibi korye mwari mwasoze gute umudage akundana n'umuyahudi. We know what we're doing. Mama ibyo twakoraga twari tubizi. Kill your father, that's what you're doing. Ibi bintu papa wawe nabyumva mukobwa biraza kumwica namenye ko uri umudage ukaba warakundanye n'umuyahudi. Marriage, you two, a Catholic and a Jew? God forbid. Nanamucira. Gonna put your father in an early grave. Papa ugiye kutuma ajya mu gituro cyakiri kare wa mukobwa we. And you, what is this doing to your parents? Ubundi we nkawe ababyeyi bawe bino bintu babyakira gute kubi w'ababyeyi bawe ari abayahudi ukaza gukunda umudage babyumva gute? Well, actually they're both dead. Bose barapfuye. Do you see? Oh, Ma, they were dead before we even met. Mwana wanjye wabyumvishe ka bakimara kumenya ko mukundana bahise bapfuye mama ababyeyi be bapfuye mbere yuko muhura n'uyu musore ntago ari njye wabishe. Mama yarasaze. This isn't about Daddy. Ibi si ibya papa. It's about you. Mama ibi ni ibyawe niwe bibabaje cyane ntago ari papa. Prejudice. Yeah.
mama kandi uri ba bantu bafata imyanzuro mbega bahubutse nta n'ikintu kizima bashingiyeho prejudice nikomeza mwana njye no kumbwiye ngo mfata imyanzuro mubutse nyine nta kintu kizima mfatiyo nabyeme nta bimenyetso nta kintu yego nikomeza lady there is not one prejudice bone in my body not prejudiced ha if I want to marry Goyam I'll marry Goyam over my dead body if I want to I'll marry a black man mama njye ngomba gushyingirwa n'umuntu nshaka nimba nshaka gushyingirwa n'umwirabura gashyingirwa n'umunyirabura mwana wanjye keretse napfuye ntabwo washyingirwa n'umuntu nashaka nakwiyamye nagashinze nako gacaho muzeyi yiberi hano n'umunyamahoro aberetse umukobwa na nyina bagatongana bimubwiye iki muze nanjye gusaba imbabazi I'll take them to temple tomorrow. ejo nzabajyana ku rusengero dusenge bariya bihorere. Mr. Shulman? Mort. Sorry, Mort. Nyakwa Mort. How your wife feels about me and Pam. I just wanted you to know that I would never try to marry her without your blessing. Muze rwose reka nkubwire impamvu ngiye naguhamagaye hano kuzane na mama wawe n'umugore wawe ntago nagomba gukora ubukwe n'umukobwa wawe ntabatumiye rwose ngo muduhe umugisha niyo mpamvu nabikoze. Sasa umusore nubwo ari umwicanyi disi yifitiye discipline n'umwana mwiza nuko nyine akazi kose kaba ari akazi ariko ubundi ntago ari umwana mubi. Yes, sir. Mervin we yego nyakubaho. Could you get me a shot of that rum I Wamaye kuri iriya nguvu nabonye ubitse mu kabati nk'inkwera. Muze sasa kumubwira ngo iby'umukobwa we wamutwara utamutwara wagira ute ntago bimureba icyo ashaka ni inzoga iriya nguvu wamaye ngasomaho atangira kumira amazi amira amazi dodo nguvu uyaza kumusukira n'umusinzi aza gusukira sebukwe yewega umusaraza nguvu muze yakira umwe mu rugero yewana umugabo ntabwo yemerewe kunywa inzoga avayo oya uzagiye kumira inama bamumenera nguvu 100 bullet Why? What's muze wacu ntago bagomba kunywa inzoga habe na rimwe. It's not so bad. It's not so bad. Inama imwe ntago yari mbi cyane. Ze tugaruke hano muri iryo joro. Hakurino boss yamuhamagaye avayo zano bakozi bose bacicitse batuje boss yarakaye ndagira ngo mva amagambo kivayo. Yo boss, what's going on? Yo boss ni bice bijya mbere. Shut up. Funga umunwa icara. boss Even for those who live outside the law, it is commonly understood that there are certain guidelines, certain rules. Ndagira ngo mva amagambo ati ikintu cya mbere ngira ngo ngubwire nabari badakurikiza amategeko ya leta. Umva amagambo ya boss nabo babaho bazi ko ari amategeko amwe namwe baba bagomba kubaha. Byandi bavuga ati n'umusaza arasara gatinya nyina. Must be observed. Hari amategeko bagomba kurindwa is anarchy. Naho nanone batari gukora ibyo ngibyo ngo bakurikiza amategeko icyo gihe bisa nkaho bari gukora icyitwa anarchy cyangwa se kwa kundi umuntu usanga yiyobora yarishyiriye amategeko yitu ari byo barimo biyobora sibyo. Nimba abantu batangiye kudakurikiza amategeko ubwo barishyiriye ayabo bakurikiza tu. I hear you, boss. Ndakumva boss. On a serious business here, the business of making money. This business is based on trust. Atashobora kuba ari umuntu muri twebwe washatse kwikorera ka business ke ku ruhande akaba yakoze business mbi cyane yayobye mu yandi magambo. Loyalty. Business isa nkaho yakwangiza icyizere nari mufite cyangwa se ubunyangamugayo ukuntu twe tubanye. Paris. That's all we've got. That's it, baby. It's all about love. None se boss ibyo uri kuvuga ni byerekeranye n'urukundo mwana mbwira bimeze bite boss nimba kiba cyangoye ibiki. When the rules are broken in the house of Paris. Sasa mu boss yitwa Paris. Hari amategeko barenzeho mu nyubako ya Paris. Sasa yitwa Paris abayumva nyine amategeko yashyizeho nta muntu wayarengaho. Mu nyubako yanjye Paris amategeko bayarenzeho. The machine breaks down. Iyo amategeko arezweho mu nyubako ya Paris ni imashini zirekeraho gukora zose zihita zipfa. Uwo ni Paris uri kwivuga. Discipline must be enforced. Ati discipline mu nyubako yanjye Paris ni ikintu tuba tugomba gushyiramo imbaraga. Umva amagambo discipline nicyo kintu cy'ingenzi ngomba gushyira imbere. Order must be restored. Nanone amategeko basanga nkaho barenza bagomba gushyirwa mu ngira abantu bakayagendera bakayubaha bakaba bayashyira mu bikorwa. Uranyumva neza? In my house, mu nzu yanjye there has been a transgression. Habayeho kurengera. Authorized kidnapping in my house.
Who could be that stupid? Ati hari umuntu warengereye arashimuta. Ninde waba ikigoryi cyo gushimuta uwo muntu boss? Gets worse. In this particular case, the transgression is personal. In this case, the kidnappee happens to be my goddaughter. Oh, ndagira ngo mve amagambo sasa. Ati habayeho kurengera abantu, hari abantu bashimuse mu nyubako yanjye. Ati kandi umuntu washimuse we yashimuse kidnappee nuba yashimuswe. Kidnappee ni umwana nabyaye muri batisimu. Ni gute bashimuse umwana nabyaye muri batisimu? Sasa ingweza byumva niwe bamushimuse na bagenzi. Oh boss bishoboka bite mwana? No. Yabiri babaje boss we. Some less than senseless thing has decided to come to my house and kidnap my goddaughter, and I am... Nako mbyibisha ku muntu yarengera akarenga ku mategeko akamenyera akaza mu rugo iwanjye agashimuta umwana nabyaye muri batisimu. I am searching for a motherfucker stupid enough to fuck with me. Ndi gushaka icyo kinyendaro cyangwa se uwo mu madantuza wabaje kuba yagira imbaraga zijya gushimuta umwana wanjye. N'uyu wabikoze? Nyine. Yo boss, what's this got to do with me? None se boss, kuki ibyo byose ubundi uri kubimbwira ubundi? Nimba bamushimusa ubundi ibyo bihuriye he nanjye? Kuki ubundi uri kubimbwira boss? Anadedimangamo. I want to know what you would do to that son of a jackal. Impamvu nguhamagaye mbwira abaye ariweho bashimutiye umwana wabyaye muri batisimu wakorera iki iyo nyana y'imbwa? Ni nko washimuta Brian nabyaye muri batisimu sha. Ejo wundi nabyaye umwana bita Brian muri batisimu wamushimuta rero rebero wakoreno wakorera iki nyana y'imbwa yabashimusa umwana wabyaye muri batisimu? Umwana wa Knowless wo mu mujyi ucuruza imyenda pana umwe w'umuhanzi ubwo ari iyizi nyine muramuzi nakabo mu mujyi mugura imyenda namubyaye muri batisimu wamushimuta nanjye reka mbereke ikintu namukorera. To someone who decided to fuck with you. Niki wakorera umuntu watinyutse kuza kukumenyera ariko burya bavugamo kukumenyera waje akangukoramo akazi. Mu yandi magambo nkurumva icyo mvuga abantu banje sibyo? Nyine. Got some caps. Namushkonye gusa boss. Yes. Give this man a gold star. Uyu musore atangiye neza rwose. It is you. Taramubwira telefone. Boss arayimena. It is you. Ni weho. I'm putting in charge of this. Kiye gushyira mu buyobozi bwo gukurikirana abantu banshimutiye umwana nabyaye muri batisimu. Who must go forth? Wagomba kujya imbere. These motherfuckers to me. Izo nguka zinzanira. Ariko ubwo baba bise ba madanuza banuza nuko ngiye mba napfushije. Hano ari kureba filime batiye muri Sanira yiti bataratirura. Just take the money and go to LA where people like us belong. We reka dufata amafaranga twigire muri Los Angeles bari tujya gutura. Kano gakobwa gakundana na Mary. Tugaruke kuwa gatandatu. Bwarakeye bwaho. Bimeze bite? Kuwa gatandatu usanga muri hakuno no muri bipangu abantu benshi batagiye ku kazi. Ari umwanya wabonye wo gukora isuku mu rugo. Bakaza gukupa ibyatsi nta bakozi bagira. Ba boss no babyikorera. Bakaza gukupa ibyatsi bakagira ibyo bakora byose nibo babyikorera. Umukozi yari abahumura ntago abona yo muhaye. Tugaruke hakuno. Chantal, what the hell are you doing here? Kirano bamuzana ifata umukobwa wawe. Before I said goodbye. Goodbye, you punk ass bitch. Wa bitch ya gatafari ninguzaniye umukobwa rero asizi wanje na wa murambo uri mu mifuka byose ugumana ibyawe. Uyu yinjiza kagakobwa. That's a prune juice. Mwaramutse muze kubyuka. Sasa kano gakobwa kamuryaga amafaranga gusa nagukamukunda. Ka Chantel. Kajyana n'undi musore. Bacaho. Muze yazana mu gitondo afata icupa ryaji iyo kwa Nyirangarama agashya. Ngiye niko bakita nago mba nzi ibintu by'amaji rero mba nzi by'amafanta. Sasa dore umugore dore sheri wa Mary arafungura reka zasanga arimo umurambo. Yazana agakobwa gashyira hano agakobwa bashimuse barakamuzaniye mu rugo kandi mu rugo hariyo sebukwe na nyirabukwe. Uyeri gufungura n'igifuka rebe reka zasanga arimo umurambo w'umuntu. Buretse mayira yifuma yibugati mayicapati buretse. What? Yeah, Cisco went hunting the other day and he bagged a deer. Cisco yaravuye hakuno navuye guhiga. Tanzania kano kanyamaswa kuko ari vegetarian agarya inyama nyine. Genda uzijugunye wana ziri kunuka kucya guhinyama zinuka. Avuye guhiga yisha inyamaswa yarayimuzaniye. Kano gafungura hano. Ni kakagoryi kakanda kiga muri segonderi uzana imyanda kureba puberi ruzuye.
imifuka yisigaho sasa yukorera mu idirishya ubona kagoryi kacitse kandi mu nzu harimo umugore we sebukwe na nyirabukwe avuye ukora iki we caho utazandaburiza umugore yaje caho bahita muza ati mugabo ukora iki babeshye ko ari umugabo nyine ukora nkora muri banki ya ntuza haranuka mvuye kwiherera mvuye gukora ibikomeye Kaboy muri karitsiye base Kaboy ari mu biki karwana n'imifuka kuri abona Kaboy ashwanya gushira mufuka babona nk'akaguru k'umuntu bakaba baratabaje azaro Kaboy vayo Kaboy reka ariko ndabyanze sura musore kugeze sinzi ikibazo afite mbona bwanuka buretse Kaboy umukobwa sohoka rekaza kubitana na nyiri urugo sohoka yaramubona tandaburiza utica umuti yabwiye ko akora muri banki ari akora ku karere nako arakinga ninde winjiye hano ahingukira ariko ninde winjiyemo hano katano wakagwa ryo utazarabura ariko umugore we Now I'm hearing things. ase kunaciye hari ikintu numvishe bigenze bite ceceka wakagwa ryo agashyira modoka agakubita umuryango ku mutwe Garukano, hello! Ari June! Understandable you're avoiding us, sir. I think you know why we're calling. Umva, ndakeka ntabwo ndibwongere kukwibwira ngo wamagaye ndi muri Sunlight. Ntabwo uzi impamvu ndi kuguhamagara. Ari June bamukodesheje filime ntabwo barazitirura. Sorry about that, I apologize. Mbabarire mwana. What's the matter, little girl? Why are you crying? Because I want to rent King Kong Lives. Ati ibuka ukuntu waje gutiyo iyo filime umbwira. Agakobwa mwari kumwe muza muri Sunlight kunira filime uri kwiriza. Agakobwa akiriza ngo ndashaka kureba King Kong nkayigutiza urabyibuka. Uravugana nande? I'm sorry, but you can't rent that. Melvin Smiley has that out right now. And Marvin Smiley ubwo namaze kukumanika nka karyamyenda sasa mu videoteke nkari yahambaye. Iyo bayije video filime yabo barakumanika. Filime hari ni ikintu kiba gikomeye mu nsheri. Ku buryo filime zino filime mwe muri kureba hano izi mureba hari ntazo babemereye kureba nkuko mwe muri kuzireba hari impamvu ngemba nazishyuye nkabishyurira kugira ngo muzirebe ariko amafaranga mu marambabaza Surprises. What surprise? Tell me. Well, I was... Sheri ndi gutegura surprise ajya gusenga jyana n'ababyeyi gusenga muzebazi kari kunywa ji kumba ari kunywa inzoga abona yambwa Hey, can you excuse me for 1 second? mwe muretse ariko isegonda rimwe Kaboy nkwiyame Kaboy Ciao wa mujinga we nora umuturage You are a pathetic little man. umva uri umusore w'ikigoryi sasa bagiye gusenga batwaye ya modoka irimo umukobwa bashimuse dore sebukwe na nyirabukwe ngo n'umugore baratwara imodoka irimo umukobwa yashimuse reka bagere ku rusengero basanga harimo umukobwa washimuswe babwira ati nashimuswe nibwo babona ko filime igiye kurya bamaze kugenda yibana reka ndebe icyo nkora yazanye zanyama hano kumbe dore imodoka ngiragarukira mu nzira itaragera kure apfuye You're back. muragarutse Daddy had to make a pit stop. apange arashaka kujya kwirira nanjye nibagiwe agakapu Have to make a pit stop, Mr. Shulman? No, I'm fine. we nta kintu ushaka gukora njye meze neza aragira ngo uyu mukecuru ave mu modoka I'm fine. ntabwo ushaka mu modoka yameze neza I'm sure. meze uri shuwa ndi shuwa I forgot. ahubwo siko nibagiremo ikintu cyanjye mu modoka korera uringiti kumbe ari umukobwa you better get it out. saa niba babitsemo ikintu gikuremo vuba byihuse uyu mukecuru ushafite imico mibi It's his thing. Come on. ibyo ni ibiki byo ni ibintu bye mubireke muze tugende uno mukecuru kumbe dore amaguru Where? tugaruke hano sasa bwarakeye sasa uyu nguyu afite ikibazo sasa uyu ni DJ Kiki rwa rugo rujya kugenda rwasira umubwiye ati ntuhamagare ntiyongerwe sasa saa 4 zirageze kandi saa 4 zose bari bahaye wa musaza nishi bamubwira turaza guhamagara tukubwira uzana amafaranga sasa Kiki ase boss kataza ngo duhamagare batuzanira amafaranga kuri telefone Shit, just where the fuck are you? Mana ariko ubundi umujinga ariko ataza ngo duhamagare ni ka DJ Kiki Kikanombe uyu rero afite ubwoba boss yambwiye atuye turanagumana nta hantu ujya niwe nkize ku kirego umenye ninde washimusa umwana wanjye kandi niwe wari ubiri inyuma ayoboye n'abasore bagenzi be ntuhamagare DJ Kiki ntuhamagare dore abantu bategereje telefone DJ Kiki nahamagara bashimusa umwana w'umukire bita Paris w'umuherwe w'umwicanyi w'umugezi wa nabi umwana yibyariye muri batisi musha maze ukuntu bituvuna kubyara muri batisi mu bundi pari baza yo Trace Buster ibasting izindi Buster zose bivuze norongo umuntu uri buze kuba yabahamagara barahita bakurura ahantu ari mbega DJ Kiki agize neza ntiyahamagara kuko nahamagara barahita bamenya ahantu ari yo musaza meze bite yo reba ukuntu agenda ariko Pick the chick up and keep her here in my crib.
urashaka kuzana umukobwa ngo mubike iwanjye sasa ngo urashaka gufata kakobwa akajya gukabika ku rugo rwa yanshutiye. Yeah, cool. Shaka kazana no yego. Ubona ni nyuma y'isaha. Ni mugenzi we ni mushuti we. Ewana. Ako iri baba kumbona ritari kujya kumbe ni rwa Jarike. Iri baba kumbona ritari kujya neza ewana. Yaje uganagura umusore n'umwana mwiza. Are you okay? Meze neza. Yego. Look, I'm gonna take your gag off, but you gotta promise not to scream. Yewe ukuraho kantu kari ku munwa ariko nseseranye kutari busakuze. Yivugira yitonze ariko no mwicenye bigeze mu kazi. Mbega ni nk'umuntu wahura na kimomo hanze y'akazi. Niwe miseki igoroye mujya mwumva. Simvugana no gubundi nge mvugana n'abantu. Tuvugana n'Imana gusa turi gusenga. Akazana hakuri no kwiherera. Aritonda ariko yari mu kazi ni byose. Need a little help. Ndashaka ubufasha. Aramufungurira. I need help with my underwear. Hari kariso nambariyeho kamanura nyine kugira mbashe kwiherera. Ntuntera umwaka ariko ntumagire ntabwo nkumagira. Uyava yazakora ino. Kakaguri yashimuse. Ni Mark Wahlberg mwibuke muri Shuta, mwibuke muri ya filime yindi, hari n'indi y'ubushize yakinnye, hari n'indi murazibuka zose. Good. Narangije kugira gute ni byoroshye cyane ibikomeye toka Satani. Hingo Kristo. Like a kidnapper. Ntago usa nk'umushimusi. I'm usually not. I'm gonna flush. Ntago flashinga sara flashinga amanura amazi. Technically you could call me a hitman. Usanzwe ntago ndi umurushimusi wanyita hitman abari umwicanyi. Oh, of course I make a killing. Nyine ngiye ubundi nica abantu. Umusore ukunda bavuga bagira ngo ni nka brag naga bakomeje. Abusanzwe ngiye ntago nshimuta, abusanzwe ngiye ndi hitman umwicanyi, abusanzwe ndi umwicanyi. Ngiye nikorera kwica abantu. Uretse mvuko ariko bivuga wagira ngo Really? A hitman? Does that pay well? Oh, of course I make a killing. None se bikwishyura amafaranga menshi cyane rwose. None se urumva ntica. Thank you. Nyine uburyo umusore yiganiriramo wagira ngo ibintu bavuga nyine tu. So hungry I could eat. Ndashonje pe ntago nigeze nicyo. Never eat a horse. Well, just let me know what you want. I can go in the kitchen and cook it for you. None urashaka iki ngutegurire nk'uduki mwaba murya mubyeyi. Yeah. Umusore n'umwicanyi ariko avuga neza shawe. Ngiye nikorera akazi ko kwica abantu. Nyine twica bitewe n'ibiraka byabonetse. Wagira ngo nta kosa akora. Akazi kombi ni akazi ubundi. Mugingo ujye umbwira ngo akazi kombi ni akazi roki. Nkubwira none si ibyo bisobanuye iki bikamucanga nawe. Ngo nyine akazi kose ni akazi. That was kind of your girlfriend. Shize namubwira ati wese ibyo bintu uvuga ni ibikingo kunyorosha nyine no gucabiranya. Byose nyine ubusobanuro bwa ntago wabusobanutse. Yo, man ngiye kugaragaza ko nanjye ndenze mani nka DJ Kiki nanjye reka mpamagare. Ngiye guhamagara mbabwire bazana iyo miliyoni. Dore ngarashaka guhamagara hamagaye bahita bamukura bakamenya ahantu ari. Ngiye guhamagara ko nanjye uramuniga atazanca amazi nkaho ngiye nakura akazi. Biri kuvuga ntuhamagare. Mbabura ntuhamagare DJ Kiki yarishimye Kiki nagagiye hamagaye. Ashyiraho intore wana byarangiye. Nyine urabona nk'ubu ngubu rwa DJ kirudahamagaye yaba afite amahirwe yo kwemenya kuri mwana bashimusa rwa boss wabo bashobora kwita bagenda bakamurikura akasubirayo boss akarekera kuba yarakara ariko bahamagaye boss akamenya ko ari bano babikoze uyu boss ni boss wabo urabizi nimbura umwicenye hejuru barundi ukurinze wishe imbere yawe ewa angwe nore telefone yarasonnye n'itabi riramucika araribogora ndapfuye kigoryi kirahamagaye cya Kiki ibintu kirahamagaye ndapfuye bazanye ibyuma kabuhariwe hari urahamagara bakahita bagukurura bakamenya uri hehe igikoresho bakimanuye dore ibikoresho bihari noneho hano hari na computer iri buze kugaragaza isura ye isura ye barayibona Allo nyakwanisha $1 million cash in a plastic garbage bag. Place it in the green garbage can near the Abbey shelter. Ikintu ugiye gukora ugiye kuzana miliyoni imwe uyizanuye naga ahantu bamena puberi arahamurangira neza ku kimoteri ko mbere ari amasegonda 28 ngo bamukurura hari kuvugira Marco lied. Aho hantu ndangiye Kicukiro ku kimoteri ko nawumvishe neza nakupa kigurgiye kupa bari kumutinza kugira lied. Abantu vuze nago mumvishe nyine urabona uzamutse ukarenga santere God damn it.
amasegonda ari gushira bari kumutinza kugira ngo amasegonda ashire kumutracinga bamukure bamenyereye nyine kigoryi cyakubye rwadico kikirwatinze gukupa amasegonda asigaye ngo barukurure bamenye aho ruri nyine amasegonda aruzura n'isura ye barayikurura n'umwirondoro na aderese ze n'aho atuye. McBride Trail. McBride Trail nahamenye bamukuruye. Rwa DJ kibyiza mwana muzana inote nge ndinaniga. Reka bayazane tuyakenyerereho. Uyu bwoba buramwica. Mumubone tegeko rya muze tugire iri kubashobora ngo bagende niwe ubiri inyuma niwe byose ubiri inyuma katururi bavayo bagiye kuri rwa DJ kiki. It's your life. You have to take some responsibility. Ubundi nyine ugomba kugira inshingano nyine. I do, it's never really good enough. Inshingano mazifite ariko ntibicamo. It's starting to make me miserable. Nje bituma numva nsa nk'ubabaye iyo numvishe ko abantu bagiye kunyanga sasa uyu musore yifitiye ikibazo. Abakobwa impamvu borohira icyo musambye akahita kibaye ibintu byose abafite ubwoba ko bamwanga avuga tubuse banyangana byagenda gute. Nyine afite ubwoba iryo nihungabana iyo urebye nyine muri za phobia muri hari iyo phobia bayita gute ndayibagiye iyo umuntu abaho atinya ko bamwanga ndaza kwibabwira mukaya ninyibuka umuntu n'uburwayi nyine ugasanga umuntu atinya ko bamwanga tubuse banyanze nabigenzane ariko ubundi bakwanza ubundi nabyo byiza. Can't blame Chantal and Pam for taking advantage of you. You make impamvu rero wa musore we utinya ko bakwanga nabo baba babizi niyo mpamvu bagufatirana bakagukuramo akazi bakagukuramo amafaranga yose niyo mpamvu nakarashika na 5. All I want them to do is be happy. Je kintu mba nifuza no kugira ngo abo bakobwa bishima bo ngabo tuba dukundana. Stand the idea them not liking me anymore. Ati ntago ngishaka kumva ko ari umuntu wanyanze iyo abantu banyanze birambabaza. Rero bari abakobwa mba numva nabaye icyo bashaka cyose ariko ntibanyange. Wabona hari umusore kureba iyi filime umeze gutya. Shari ndashaka amafaranga yatanga yiruka nka Jean Marie Mikorogeni. I mean, you might suffer from a borderline personality disorder. Sasa rero wa musore we nkurikije icyo kibazo ufite akantu gasa nkaho ari ihungabana gato umutwe. Sasa nagare ngombwa ihungabana umuntu afite ngo bimere nkaho yasaze. Hari igihe umuntu abasa nk'ufite ikibazo mu mutwe ariko kitagaragara. Ngakire wa mukobwa ufite ubwenge urabizi hakurino dorori hakurino uri kureba yewana bayazane tuyarye kureba hip hop uri kureba mirabyo de ware ghetto boy bayazane niga ari hano inyuma ye hari ibyo yabonye ibipimo ku mutwe we menuruji shimusa umwana w'ingagari maze zose barapfanwa mu mugero DJ kiki shimusa umwana wamubyaye muri batisi barahumura uyu yaje ahita mukubita kugira ngo atagira n'icyo avuga person you. Where's the girl? Umukobwa ari mwashimusa umukobwa ari cyahise kimukubita ingumi kiritangura ngwe She said ingumi don't get cute, let's come back. Ndakubaza I've been sent here by my boss. Jana hirya boss wanjye mwamushimutiye umwana yabyaye muri batisimu sasa umukobwa mwashimusa ari kimwigeze iryo batumva You all happen to be kidnapping to find her. Now if you want to stay breathing after this fucking second, you better tell me. Fuga Marvin. She is. Fuga Mary. Ninde wagutumye Fuga Marvin. Ninde wagutumye ngo maze gushimuta umwana? Fuga Marvin akamwongorera. Babibeshere Marvin. Wumva ikigoryi. Nicyo cyabizanye cyazanye igitekerezo. None kiri kongoreye. Fuga kari Marvin. Cyoya. Ninde wagutumye gushimuta umuntu? Fuga kari Marvin. Buvuge kari we. Is the insidious mastermind behind this plot? Ninde ubiri inyuma? Marvin. Yesu Kristo we. Smiley. Marvin Smiley ni ubiri inyuma bino byose. Marvin Smiley is Bego ukuntu bimbabaje. Ni uri inyuma yo kugushimuta. Oh my God. Mana yanjye. What world? Ibi ni ibiki? Bega si. The humanity. Bega ubumuntu. The betrayal. Bega ukugambana. He was like a brother to me. Marvin yari umuvandimwe kuri njye. Oh well. Bega. Urabizi? Fata umusore ndaga ku ruhande kugira bitanagaragara ko nawe bifite murare kura y'icyuma yica DJ kiki bitanagaragara kari we bitanagaragara ko bifite mu ruhare byibura ko bimenyekanye uyu musore DJ kiki kimwisha maze kuvuga kari Marvin wabiteye. Marvin ni wa musore witonda wacu dore ngo barabimugereka bimugeretso ni mugenzi we bari muri group imwe yabicanyi nkuko mva group y'abaririmbyi ipfa utanduranije cyane kiki ipfa karapfa beta studio tuzareba undi tuyishyiramo pfa bano bareba bega
All right, no more Mr. Nice Guy. nta mpamvu yo kongera kubana beza. And we're gonna kill him. Tujye kwica DJ kiki nako tujye kwica nguwo Marvin. I knew the boy had financial problems, but I never dreamed he'd go this far. Nari mbizi rwose ko Marvin yari afite ikibazo cy'amafaranga ariko sinari ko afite ikibazo kigeze hano. Sasa boss baramumugara avuga ati Marvin koko nari ko afite ikibazo cy'amafaranga. Wandi bita Marvin. Poor things they do to my little girl. Kobwa kangiye gato murebe ko ntacyo bagakoze. Baje no guteka. Sasa umusore wibuke ari gutekera ababyeyi b'umukobwa akundana nabo ari kubatekera iwana reka nteke ndebe ko data bukwe no mabukwe bamumugena ari kubatekera. Oh shit, is that kosher? Mani bino bintu kizemo byanditseho nabyo ko bijyamo. Hano rero. Hano hazunguza ariko hagire gutya bigira. Wankwiyeho ubundi amapingu nkagufasha. Umusore n'umwana mwiza. Kikuramo hakunino. Types are distinct for reaching their sexual maturity within 2 months. Amagambo kare kumubwira kigize akanyabwenge gafite ukuntu kamusobanura nyine waruzi ko ari imyaka igira umuntu akaba agomba kuba yakora akazi kose nanone iyo myaka itagomba kurenga. Feed us. Son so young and in the prime of its life. Nubwo nanone uri mutonya ariko ndabona ari byo byiza. N'umwanda 18. Yundo ku mutwe. Kobwa nakanyabwenge. Vayo hano karashika wakagorgiwe. Mukubise inyundo ku mutwe subira muri buto. Sorry. Babarire. Usare n'umwana mwiza shafite discipline. Undi discipline mu kazi kose. Iyo ufite discipline akazi kose ugakora neza. Kugira hano yasanze nko niyo waba uri umwicanyi ufite discipline yungu rero ukuntu afunga umuntu amubwira umbabarire. Afite discipline shawo. Mbega ni ngakura nanjye ntago wakumva navuze ibintu by'amahano ntago bibaho. Discipline ya Rocky ni nyinshi na warabizi tu. Burengeye arerije indwara niyo umuntu ufite discipline nyandi ruhande ngira discipline nje numva nk'umuntu araho arasamye. Kwe nguriya muntu ngo nagatafari kabi ngo n'utumuno tumeze uko avuga umuntu w'umubyeyi yubatse sha birambabaza avuga ati nki discipline koko. Bano bavuye gusenga. Here you go, Mom. You feel better, Buns a Bun? Yeah. Getting your hair done always helps to mend a broken heart. And you're doing the right thing, baby. We have to preserve our heritage. You'll tell him after eating. Better he should have a broken heart on. Umva umubyeyi ariko amagambo ni nama ari kugira umwana wanje rero urabona ugomba kurinda umurage wacu ntago tugomba gushyingiranwa n'uriya musore ugiye kumukatira ariko nanone ugomba kumukatira mu kinyabupfura ugomba kumukatira aruka amaze kurya tumaze kurya hasi biba byiza kuvuna umutima w'umuhungu aruka igifu cye cyuzuye. Bigaragara kuri ya musore Mervi baje kumukatira soro ko bagiye kumukatira hakunino hariri mu nzira. Musore cyo yakoze yatumye ibiryo araza yisiga hano nkaho yabitumye muri Jumia Food. Ndabavuze batarampa amafaranga. Ntari yabitumye muri Jumia Food yigira nkaho ari we wabitetse. Ndakosheje ariko nzayabaka tu. Cyaba yagumane nta kibazo. Ese ko nyafite. Make ariko ntago nagusaba. Mwana. Crunch, what's up? Hold on, what's up? Mbese bite mwana? Can you guys excuse me for 1 second? Mwambare gatonya ngamanza ngitaba telefone. Afite discipline ajya kwitaba kamanza gasaba urushya. Man, what the fuck is going on? Ikibazo kibi kibujya mbere. Sora bicanyi bamuzi. Hano niho. I'm getting the fuck out of the country. Man, nje munzi igihugu. Now. Ukeneye nawe guhunga nonaha. Paris is planning a big hit. Umva Paris boss wacu ari gupanga ubwicanyi buhambaye cyane ari gupanga big hit. Na filime bayise big hit. Some goddamn aloe. Man, nje nakozi baba man urabona nashyizeho akantu ninje jari kujya wumva cyaje ariko kiriyemera gifite ukuntu kigenda gikanda twuma ngo cyerekane ko cyakoze baba. Paris is goddaughter. Some Japanese. Umva umukobwa twashimuse no umukobwa wa Paris yabyaye muri batisimu. Kuko washimuta Brian kirabiranye yabyaye. Blank. It's over. Kaput. That's it. Yeah, mama. Ura musore gendo itumukatira none atukimara kurya mama. Muze ari kwinywera inzoga we naga byitaye byabo. Amira hino makuru ingufu. Muze abayibere mu nzoga. Dore igikabyo. Mani boss arashaka kwica abantu bose babigize mu rori kuba umwana we yabyaye muri batisimu bamumenyera bakamushimuta. Aba boss ngabari usanga rero nta kibazo afite cyo kuba bamushimuta uyu mwana. Na miliyoni imwe yayiguhada. Ariko nanone kugira ngo aca gasuzuguro n'undi atazabitinyuka. Akomeza agaragaze karenze. Ashaka no gushora miliyoni 3 yo musabye imwe kugira ngo muhe umwana we. So nese zakunino. Kimara kumenya akanya kariko kose ashobora kubwicirana. Namanye ukwangiza zakunino. Abika igikoresho cy'akazi kose. Azana aritegura. Ni Mark Wahlberg amazina nyakuri. Bimeze biti. Aritegura. Prune juice, darling. Leave the bottle. Umvira icupa ni iryanjye. Inzoga yishyize mu icupa rya Nili. Nako rya uyu
agiye gucika yumvisha abavuga. Yarebye kano gakobwa. Abicanyi bageze mu rugo warabumvishe. Chike babice cyangwa byarangiye agarutse. The betterment of society, if you will. So why does Melvin work on weekends? None se kugira musoro akora muri weekend. He sells computers to the homeless? None se agurisha computer ku bantu batagira aho baba. Homeless people buy computers. Abantu batagira ngo buriya nabo bagura computer. Babicanyi baje. Bite Marvy. Bite Marvy. Go talk about this outside. Mwaza tugasohoka tukaganira. Sit down, Melvin. Marvin icara. Propose a toast. Hari icyo cyakuvuga muze yasinze. A lovely woman who for the past 8 years has cost me over $200,000. Ndagira ngo mve amagambo y'umusaza sasa umusaza yasinze atangiye kuvuga ukuri. Reka mbanze mabwire ngo uyu mugore wanjye mubona turi kumwe mwiza cyane mu myaka 8 ishize amaze kunkonso mu bihumbi bigera muri $200 by'amadolari. In plastic surgery bills. Agira ngo arebe ko yagenda bakamukora plastic surgery mbega hora agenda bakamuhindura isura bakamuhindura isura. Umusasu uyu mukecuru hano koko ni umunyamwiryo ngahora yakumugaba mu mafaranga mu myaka 8 yise bahora mukora plastic surgery isura bayihindura ubona umuntu bushaje ari ukuntu agenda bakamura plastic surgery atari kuba ngo bagiye guhindura ibindi bagakuronka iminkanyara agasura ke gakomeza kameze neza. Was the end result of all that surgery a 57-year-old woman with the face of a beautiful 25-year-old ape? Ati mukecuru wanjye rero mubona hano ufite imyaka 57 ayo mafaranga yose nyakanga agende rwose ngo bamukoreho bagenda bamukore plastic surgery bamuhindurira isura ngo ku myaka ya 57 afite ngo iyo umurebye agira ngo afite imyaka 25 ningagiye imyaka 25 nyine nkuko mbikubwiye nta kintu nongeyeyo gusa nanone ngo ibyo bintu byose abyishira ubusa kuko nubundi ngo abasanga akagagi k'imyaka 25 ngo iki icara nkubwire umukobwa arumirwa. Men have found me to be a ravishing creature. Nata murona ari ikiremwa cyiza. I think I'm attractive. Jendi ikiremwa cyiza sibyo? A ravishing creature. Sini ikiremwa cyiza gikurura abantu yego. Yes. Yego rwose. You're a creature. Uri ikiremwa. Just sit down, you're drunk. Icara hasi wanasinze. Daughter Pam. Mwana wanjye. A princess, my only child. Kobwa wanjye wonyine mfite. Constant pride to degenerate, manipulative, gold-digging leeches the world. Ndagiye ngomba amagambo y'umusaza nanone uyu mwana wanjye w'umukobwa mubona hano ni umwana wanjye w'umukobwa mwiza w'umubeshyi ugenda ukura ibyinya abahungu wageze wese amwaka amafaranga nta kindi amwaka kumba abasore bamaze gukura imbunda munsi y'imezo bari kuri gahunda y'akazi. Over, which leads me to my would-be son-in-law Melvin. Ariyo mpamvu uyu mukobwa wanjye mbona ataragakwiye kuba yashingirwa n'uyu muhungu mwiza rwose witonda Marvin. It's very charming in a way, but obviously not good enough for some. Uyu mukobwa nagakwiye umuhungu witonda nkawe rata agakobwa kanjye nagashinze nagakuzi k'ibyinyo nago kagukwiye. Mva umusaza kubera inzoga zivuga ukuri. Iyo umuntu yanyweye inzoga nibyo bavuga mu kilatini ni vino veritas mu nzoga ngo harimo ukuri. Nta muntu wanyweye inzoga ubeshye niyo mpamvu buriya. Guess who's coming to dinner? A fine film, I might add. And claims I will not marry your daughter unless. Musore wanjye byaba byiza udashyingiranwa n'iki gikobwa cyanjye ni ikiryaba rezi. Bano musefa ya tugende wasinze. Tolerance and brotherhood. Amuza urayifite. Good enough. Different races, nuko sha and creeds. Shira misasu hasi munsi y'imeza muzebere kumutwara ngo bajye kumuryamisha tangira kurura meza muzebere kumutwara turore kora mu mbarutso turore bari kubarana n'abicanye bose turore uyu bamugaruraho jenga yo musaza fire sasu mu nyubako na mikino bimeze biti turore bakwe pra kuriru rugora biti agari ya mikino hano umuntu arapfa sasu n'abicanyi bose ubona batuje ariko bigeze mu kazi kose kaba ari akazi turore muze ntundukire mu nyubako. We're still friends. I just need a little space right now. I still love you, baby. Fire! Mu nyubako inani. Mwana warangambaniye mwana nzi ko turi inshuti kandi wowe waza igitekerezo ngo bashimuta umukobwa none twihindutse. Kukanya arendi yaparitse hano. Katururi. Mama bandi bicanyi baracaza ni benshi
iki bashimusa umwana w'igikomerezwa Were you gonna break up with me? wari ugiye kuntera indobo Yeah. yego nanjye ngiye gutera indobo n'ubundi uyu munsi nari kugukatira ndanagiye ndetse I guess this is goodbye then, Mr. Showman. mumbare ni uburyo bubi bwo kubasezera Sorry about the meal now. mumbare kuba tutanasangiye umusore disi afite disipurine uru rusore ngewe wagiraho ngo rwarasaze mukecuru mumbare rwose kuba tudasangiye iby'uyu munsi kandi ubwo ruri kurasobanuriye kubica mumbare rwose kuba tudasangiye ni urugizi rwanda rw'isi ya disipurine umuntu uri kureba filime ya roki wamba wari ukajya ugira disipurine nyinshi disipurine ni nziza yasohotse hano yose arabanza araya parika kunino katurori bicaye ibyo mukurikire sore imodoka arayizinga dukurikire katurori mwerekeresha amasasu mapine yayangije bano binjira mu kiri nzima barakurikira kurikiye umusore Don't worry, baby. This will shave 4 hours off our drive. tumaze amasane dutwaye Back where we started. none birasa nkaho turi gusubira aho twatangiriye ubundi wanyujije sasa umusore wamutwaye ntago azi ino karitsiye Found the money. Don't worry, old friend. He's not byari kuba byiza iyo nanga amafaranga the only insurance in town. nugira ikibazo uriya musore ntabwo yakwicira mukobwa niyo siransi yonyine afite yatuma tutamwica turagera hano bakawaye bag zinga imbehe bimeze bite subira inyuma kuraho imbunda by'akazi by'umwuga amaraso arongera yisubiza ku muhanda icyuma aracyumva ntabwo ari bya bindi usanga umuntu atwara imodoka ajya gupapira akubitana nayo akarashika yamwanze yagonze yakarashika yamwanze agasanduku k'amafaranga yakarashika yari yaramwibye na ya kasete yo muri Sunlight kwa Junior yari yaramwibye nakarashika yari yarayimukuye ibaza umukobwa gukura ibyinyo aho ukura amafaranga akakwiba na kasete yo muri studio y'abandi iriho filime za Rocky ya mukobwa yari yamwibye na kasete turare muzine manuka gutyo ku musozi manuka aho gutyo zirikaraga ziracyamanuka ku manga That was intense. byango byari bisanzwe uyavayo abonye umukobwa wamukuye amafaranga 25,000 by'idolari ndetse na ya kasete yagombaga gutura muri Sunlight aturitse imodoka ya mbere ari Junior yirirwa mutesha umutwe nzanira DVD yanjye nawe uramuzi nyine uburyo abavugamo muginga yankuye ibyinyo by'amafaranga akura n'ibyinyo bya filime y'abandi ari Junior yirirwa ntukira yarebye ya filime shara babara pega umukobwa w'ikiryabarezi amafaranga yarabanza yakenye rero reka nisubiza ibyo nari naranyazwe akagorgiwe nayo kari karamukuye ka Chantel mudukure hano ni boss mudukure hano ubwo ababwira umupagasi mudukure hano nimba bamuheka avayo na DVD yo kwa June gute nyagasana afite imbunda aje guturasa afite imbunda yarakaye sheri You were gonna keep this, weren't you? iyi DVD nayo wari uyitwaye kasete niyo wari uyikeneye. You should be ashamed of yourself. Wagakombye gukorwa n'isoni pe. Urakura ibyinyu ugakura na kasete kweri. Ati wagakozwe n'isoni ryo jambo yamubwiye. Melvin, I'm sorry. Marvin babarira. Can we just talk about Reka tubiganireho. Melvin, I love you. Marvin usikabone ngukunda kapfe kapfuta mbyiniye wagisambo. Ko gasa gusa. Ariko ikintu cyabaje umusore kweri na DVD wari uyitwaye wagakozwe n'isoni ryo jambo yamubwiye. Kari Juni kari kamuri bubi kamutuka manywa nijoro. Yarabuze filime azayikora. If you would have stayed your narrow ass on the freeway like I told you. Iyo uza kubagumye umuhanda nguko nari nabikubwiye ubutwa twagezeho tugiye ariko wahora kugenda uzengura ingumi. Faye wakigoryiwe. Naga hasi ni DJ Dira. You wouldn't happen to know where Melvin is headed. Ndakeka buno uzana Marvin yerekeje sibyo? Marvin yerekeje bamusize hano. Nakarashikaye. You wouldn't happen to know where Melvin might be headed, would you? Ugomba kuba muzana Marvin agiye. Uko uriya wa mbere abaje niko n'uyo aje baza nta kintu na kimwe ndiyo nari cyongeyeho. Menya uzana Marvin agiye sibyo? Marvin dore ngo yari mu nzira. Bimeze bite? No, I mean with us. What happens with us? None se nibiki biri uze kuba hagati yanjye nawe nibiki bitubaho? Yakurikiwe, yamukurikiye, yanarakaye. N'umwicanyi
bagenzi be bose nabicanyi yaje kuri Sunlight Studio Big Top Video. I mean, there's certain things you need to understand. Hari ikintu ugomba kumva. Contract killer. Genda umwicanyi ndi contract killer wa undi wicara kuri contract. So far they've all been bad people. Urabona ngiye nica abantu ndi umuntu mubi ntago nakundana nawe agakobwa kamukunze karashaka bajyane. That's the only thing that I'm good at. Cye kintu cyo ni ukwica. But if you stay the only thing I'm good at. Nicyo kintu cyonyine nashoboye tukwica. Rush, are you kidding? I like it. Understand that so. Kandi ari byo nagukundiye nyine muri rukundo rero ni impumyi. Ngiye nagukundiye nyine ko wica n'abantu. Karashika ngiye narumi ibintu byazo. I'm feeling you, Skipper. Return this tape. Reka manze nsubize iyi kaseti ya June. Ari June urabizi umunwa agira buriya sinazamukira reka nyijyane. Uyu musore avuga neza shaho nk'inyanga mugari ariko n'urwicaye. Reka manze njyane kaseti y'abandi. Nawe urabizi. Yeah. Bari imbere ya Sunlight barabanza barayimagira. Bayisomanira imbere. Buriya bishobora kuyimagira. Yeah. Toka satani bino bintu hepatite zarateye ibintu Imana byanga kubi. Nyuma yabo bari mu buyobe. Nyuma yabo waje imwe barenze umuhanda. Barenze umuhanda bajinga. Baparitse hano. Stay still. Guma hamwe guma hamwe. Guma hamwe. Alright, I'm gonna get us out of here. Just Yagasani. Dorano baparitse. Kigoryi kivayo cyabakurikiye. Oh shit. Mwishyamba. Are you okay? Meze neza. We can get out the back. Viramo inyuma. Avira inyuma mu modoka. Baparitse ku giti. Ni yamani zirebera idahumbye. Vayo gaki. Nanga karashika kashaka ko bacikana ka mukunzi baze gukunda umuntu wagushimuza. Akureno. Yabakurikiye. Bano binjira mu ishyamba dore nguriye haduyi. Oh shit. Get out of here. Tuvano tugenda. Me by the video store. I got a deal. Urabizi we tugenda unegereze kuri Sunlight ndaje magusanga kwa handi tugiye guturura kaseti. Mukobwa ciao. Sere no wacukwe. Kuyara gukurikirana kuri Elvis bita mu ishyamba yakwabetse. Yabakurikiye sasu. Sasu. Kibazo shaka ari umupfu. Cometse. Bimeze bite? Ukurikira bondera kam. Gonga igiti kirashaka kumwica. Tururi. Sara kwepera hakuno mu ishyamba. Yakwisha ibiti. Sare parikano. Kwepera hano habuze gato. Yagiye kiramushaka ari umupfu. Ni igishuti cye. Grenade. Wapi. Itunda biranga. Nabi. Acaho. Ewana ndamukwebye tu. Ndamukwebye azansange mu gatsata. Ewana. Gerano. Hano nta muntu abona. Ari hano. Ari kugenda. Kigaba cyaje cyashaka kumuca hejuru. Kigaba cyashaka kumugonga. Shene. Turori. Guwo. Mwishyamba. Ya kasete dore ngarayita y'abandi. Nikubita hasi kasete arayibona. Ari June sinamukira n'umunwa we iriya kasete ngomba kuyimushyira ya King Kongo. Ndayimushyira tu. Mwe musuzugura filime zacu ariko izi filime ziba zihenze mu nsheri. Kubura abona yandipfira aza gukora kasete y'abandi. Cyo umusore kigaba cyanje ngo kuri kuserebeka kigaba cyanje. Habuze gato. Parikano. Kigabo ntago gipfu. Kivayo. Nakibara. Habuze gato. Vayo hano. Utwano. Kira mwishyura. Sore kureba hejuru ya modoka. Igiti kiracitse. Ya modoka ibari hejuru ivayo. Ya modoka arayibona. Vayo bareba aho bari bombi. Nkokora. Ndagiye. Parika gutya kigabo. Ko byagenze. Tururi. Ewana. Aritonda. Nubu yanshakaga hiki. Nuko aba yivugira. Ariko ibikorwa bya shaho ni bibi. N'urwicanyi nubu koko yanshakaga hiki. Sunlight bwije do. Dorari June. Yanda nimba yaragiye he? Igishushanyo bazanye. Expensive stand up in the history of motion picture, Mark. Iki nicyo gifoto cya mbere kinyeganyega. Motion picture. Baje kugaragara za kurino.
uyavayo ari Juni kureba kuri list y'abantu bamwambuye amubona kuri list y'abari wanted abantu bagiye bamuheza filime ze Marvin Smiley ari Juni kasete yawe wamuginga gira umunwa wawe warundembeje Let's see here. Reka turebe hano ona ari Juni Charges. Ngiye kwishyuza rate charges amafaranga y'ubukerererwe Mama kasete yanjye waranayikoboye kano kantu wayikoboye hinyuma Oh, that's gonna cost you. Bigiye kuguca menshi wakiguryiwe I put up your high prices. Hano ngodesha unyatse menshi ari Juni And your rude phone calls. telefone zawe ziri rude cyangwa se ikinyabupfura cy'uburyo umamagara nukamo wakigoryi unyishyuza kasete yawe ngo gutwara isambu Can you snotty little Ngiye kumukubita ruwinshi ari Juni bari bamwishe Finish what I started, motherfucker. Katurangiza ibyo twatangiye madantuza ntago narangiza iryo jambo ubwo imodoka yaturikaga nacyo kinaze mu mazi ntago cyapfuye atereka turangiza ibyo twatangiye madantuza Not bitch. wa bitch Let's go, motherfucker. reka tubikore madantuza reka dukore mbona abicaye kumujya kubwira ati reka twicare bakubwira ati reka dukore kibatunze cangano cango uretse cyuma no gutera umwana na switch box hey sanirate barayisenya uretse bana yakene nk'inyende ari Ju apfuye sanirate bayikinira bari gukinira ku mugati wa Thompson How fucking stupid you are, man. man uri kigoryi maniga Oh, she's not a bitch. man unjehe Like this girl. Shit, come on. man ibintu byose ukora ndanabyanga Just another hoe manipulating your sorry ass. n'ikindi utaruzi ibi byose nakoraga nakubeshyaga nawe ndakwanga ubwawe Talking about, man, that's not true. ibyo uvuga byose nagaruka Taught you nothing. She don't like you. nabira bikobwa ntibigukunda byawe nta muntu n'umwe ugukunda uyu yanga abantu batamukunda ikintu cya mbere kimubaza ngo iyo umubwiye ngo ntumukunda katurori dore sani rayiti bayifinatiramo bamena video bamena ibintu hano uretse ugeri bose ni abicanyi by'umwuga ko kazi kabatunze urumva nta gukina n'akazi kagutunze nyine bagakora neza ubundi nta muntu ukina n'akazi ubundi ukina n'umushahara niba gukina n'akazi wakina n'umushahara sasa abicanyi nabo iyo bigeze mu gihe cyo kwicana ntabwo bakina n'akazi bakina n'umushahara muretse umukiriya w'ukwezi hakurino bamanitse ifoto ye umukiriya w'ukwezi kumbe ni cya kigoryi cy'inshuti yabo cya Jarike niwe mukiriya w'ukwezi mu mavideoteke nk'ariya meza arenze n'abahahira iwanjye barabizi umukiriya w'ukwezi tumanika ifoto ye hakurino cyacabiranye muretse naga ikigoryi hakurya aracyomeka tera icyuma hejuru umugozi uri gucika sore yarakizinze bari muri sanirayiti bayishwanyaguje naho bagurishiriza filime hari hirya handitse ngo adulti iz'abakuru iz'abana ikijombye icyuma Well, ain't that a bitch? We bitch. Yo. All I wanted to do was to sell my boat, man. Icyo nashaka gukora ni ugutwara ubwato bwanjye nkajya kure. Navigate by the stars. Nkagenda ngashya mu nyenyeri. Dolphins racing alongside, you know? Nkagenda mpagaze hejuru ubwato bwanjye. A few of them. Ndeba amafi. Yo, Mel. I could almost see it, man. It's fucking beautiful. Man, tukubona inyanja ni nziza. Mel, I'm here, man. Mary. Ndi hano umusore disi yarakegeriye. Gifata ibisasu kirabikanda kimuturitse. Ni icicanye ni iki kiramubeshye umusore arabeshye kashaho. Right there on the deck. Ndi hano imbere yawe mwana. Uri ku bwato imbere kuri dock. One-on-one. Ntacyo uri bubi. You're free now. Ubu ngubu urabohotse. Cyakanze ibisasu kimuturitse mbere yuko gipfa. Uyu nawe ari hano arasamye ziko cyari kimukunze kumbe ko ibisasu cyabifashe cyane bikuze kuragiye gucika katurori umusore yembura ibisasu arabisiga shishen katurori back way bag ibisasu byasigaranye n'ikigoryi yeah ibisasu yikureba igisasu hariya kiri kubara gisigaza amasegonda 13 ndagiye kuri sanirayiti hakuno dore kagakobwa kamukurikiye ariko shera ari hehe kandi shera wamushimuse ndi hano yego ko mana ratuzongera uncimute kiraho limozini la parika beze bite Koja mwana wa waje ni muzehe nishi
Nishi ni izina ry'Iyapani. Abayapani bo bantu duje ibihekane bagira Nishi, Shaka, Kicukiro. Bamutunze imbunda umusore, dore ngo arasubira muri Sunlight kandi arimo ibisasu biturika. Injiye haturika. Yabonye kurasa asubira muri Sunlight, dore ngo araturikiramo. Oya, yaturikiyemo. Nuko byagenze. Ararangije akazi ariko nuko byagenze. Agiye ahungu yashimutiye umwana umuntu uzi kubyara umwana muri batisi musha. Uzi imvune zibamo. Yeah. Zabaze DJ Dira. Kuri bano. Yabonye ifoto y'umusore yarari wanted, ifoto ye bari barayimanitse bavuga ati uyu muntu arashakishwa, yadutwariye filime yacu bamubona yamuzana. Ariko uyu murabona filime nk'iyi y'ubwenge ugatangira ukayikiniraho ngo ngewe urayimera mujye mubahenda. Mupfa kumva harimo ijwi rya Roki mujye mubaca menshi. Nabo bicare babizi nibatayatanga mujye muzibima mubabwira ati caho. Cyangwa ijwi rya Savimbi. Izo ni filime ziba zihenze ku isi. Ari Juni ndapfuye butamusoni biragenda bite. Ari Juni na Patrick nuko byagenze. Tugaruke ku ishuri. Cool. I can't believe they're gonna make a Ntago nabyize. Kidnapping. My dad's in LA right now finalizing the deal. This is such a story. Your dad was like totally broke, and then you get kidnapped, and now they're gonna make a big Hollywood movie. Sanda nyira makuru hano. Ati reba papa wawe yari yaceranye bagushimuse. None ishimutwa rya papa yagiye muri Hollywood bagiye kurikina filime. Iyi ni inkuru nyine papa wembega agiye kongera amafaranga. Hari ukina filime imwe mu nsheri, ukahita ubona amafaranga ugacukubira n'ubukene ugakomeza akazi kose. Buri abakinnyi ba filime bafite amafaranga mu nsheri yara hanze. Menshi cyane ntaho umuhanzi yahera avuga ubusa. To just get away from it all. Skipper? Skipper we azikari Skipper. Uko niko kita wa musore wacu America mwita Skipper. Kumbe ni Sabato, Antonio Sabato Jr. Nagari we. Ngeze nguri sheri. Kiraho ruwaje yifunze. Ntawe yagiye we. Akabinaho kajya uracyarionje ndi byose ni wewe ninje byose. Naho seroka kabiki nawe ni byose. Hey. Okay, none twigendere twarasha. Imeze guti cyuki. Really well made. Ntago wapfuye se wapa kabinaho kajya. Cyaje ubwo haturika guza ukuntu byagenze cyuki. Cyaje ubwo haturikaga yishe munsi y'ishusho yashusho y'icyuma bari bazanye. Yashusho niyo yamutabaye kuko ubushyuhe ntago bwayigezeho. Umusore nuko byagenze niko yarokotse. Ni Marvin nuko yarokotse. Ari kubibwira umukobwa. Ubundi njyewe We're gonna disappear or what? Je nawe tugiye kuburana ducike twigendere sibyo yego kumana. Ehe, ni nuko kagenze yari kimomo, yari kirabiranya, yari shasha, yari miseke igoroye, abamuzi ntibamumugereranya, abamumenye ntibamushidikanyaho. Ndaje dukomenyeza